Kuva mu kibatsi kukarama Nikwakiranwa ngo bihame Nigupfukiranwa ngo bihere Umwanya wakuhora uri imbere Niba ushaka guhinyuza Iminsi izahita ibisindi Ingoma zisimbuzwa incya Akahishwe kagerweho n'urumuri Kuri kumanywa cyangwa nijoro kunyukuri uvuga ukuri mu byiza ndetse no mu makuba kunyukuri uvuga ukuri mazite kuzahora uri imbere kunyukuri uvuga ukuri ibyo abantu bitwa umutwa gisirikare muri arenise ntabwo biba bifunguriwe abanyamuryango bose nta nubwo ubuzi amakuru yabyo niba banabifite niba batanabifite ni ibintu biba bifite ahantu bigirwa n'ubwiru ntabwo rwose abanyamuryango babaza ibyo ari byo babibona kuriya nk'uko natwe tubibona wowe ntabwo uri umunyamuryango usanzwe wari mu bayobozi nawe nta kintu wabuze no umuyobozi wo ku rwego rw'intara afite nabyumvaga urwego rw'intara ni ikintu gikomeye igihugu cyose cya Canada ni ikintu gikomeye vrema nk'umuntu birebera hanze ariko iyo ugeze muri RNC ubona ko atari ikintu gikomeye ufashe uko banyirukanye iyo mba ndi umuntu ukomeye ntabwo baba baranyirukanye batanampaye n'ijambo ngo nisobanure uri umuntu ukomeye muri RNC bagufata bakakwirukana batagukoresheje n'inama ngo bakumve nawe bumve igitekerezo cyawe ni ikikwereka rero urwego baba bagufatamo uburi uyirimo ufite n'imyanya yitwa kukomeye ariko bimeze nk'ibyo muri FPR nta jambo ugira nta nubwo umenye ibikorerwa mu cyane cyane ibyo by'amabanga by'ingabo n'ibiki byose buriya na bariya wadomyeho urutoki mu bushize ba nayi bacondo ba nayigize iki nayigize iki bose buriya nabo nta kintu babazi kuri bira bintu ba mudasiru bakihana buriya buratekereza yuko mbega wenda uraza kumbwe nawo niba ufite icyo ubiziho buratekereza ko bari abantu bihanukiriye bakavuga ngo turi ingabo za RNC na FD inkingi nta kuri kurimo koko akaba ari ibintu bafitire kugira ngo wenda babone babadohorera hari Kigali oya ntabwo navuze ko bari abantu atari ingabo za RNC ahubwo navuze yuko abayobozi ba RNC babihakana bakanabihisha abanyamuryango none se mudasiru yaba yarageze hariya atese yaba yarageze iyo hariya ate ngo kandi RNC nayo yihakana ntabwo ujya wumva ko ibihakana burundu iravuga ngo bariya ngo ni abantu b'abarwanashyaka nabo baharanira impinduka nabo ngo ni abanyamuryango kimwe n'abandi bose ngo ariko sitwe twabatuye donc bidegajeho ikintu cya responsabilité baratinya kwemera responsabilité kubera ko nyine nawe urabyumva bemeye responsabilité hari ibibazo byinshi bahura nabyo niyo mpamvu babyidebarasa bakikuraho izo nshingano ariko ubundi mu by'ukuri bari abantu na babo kandi n'intambara zose ziriyo muri RNC ni ibyo ngibyo bapfa ariko mu rwego rwo kukwereka yuko abo banayigize iki na ba Jerome na ba Hakizimana Dr. Hakizimana akenshi baba batanabizi none se Rudasingwa ajya kwirukanwa yirukanwe avuga ngo iki yavugaga ko hari inama zibera mu muhezo zikabinda neza harimo nibyo no kuba n'uyu munsi nyine nanjye ntashobora no gushyiraho n'uwo mutwe n'ibyo birimo kubera yuko bakubwira bati iyo mitwe yindi yashinzwe se yamaze iki gufata abantu reka nkubwire ngeweho kugira ngo mbe nubwo namfite ubushobozi bunganiye aho kugira ngo mfate abantu mbajyanye mbitanga ibitoki bidahiye cyangwa ibigori biteze by'imibeya bagerayo ukagenda ubabwira ko ugiye kubaha akazi muri Congo warangiza ugasanga si akazi ni imitwe ya gisirikare nk'uko wabyivugira birutwa n'uko icyo gisirikare burundu cyavaho n'ikizigera ikinabaho wowe ugatekereza izindi nzira z'urugamba ushobora kuba warwana narwo ushoboye rw'amagambo naho kuvuga ngo urapolarize ko ufite igisirikare nyamara ari ukujya kwicisha abantu erega ubwo tuvuga bariya bari hariya ariko hari abandi
nambe mudasiru bazakurikirana amateka yabo mudasiru mbere yuko agenda harabandi yasize ashwanye nabo yasize mu mashyamba RNC yakupiye amafaranga bakupira ubushobozi bakupira imibereho n'ubu baracyapfira muri ayo mashyamba barakirukanka imisozi yose abo bose nabandi ntibafite aho bakomoka nibajyanywe muri ayo mashyamba se bajya bibyitwa ko ngo bagiye guharanira impinduka ibyo rero ni ibintu bi kandi ibyo byose ni amakuru aza dusanga ni abantu ubwabo batwihamagarira bakatubwira batirega nubwo muri mu mpinduka muvuga ko RNC yabirukanye ariko natwe turi hano mu mashyamba twatawe na RNC kujye unyumvira abantu bitwa ngo bari mu mpindura matwara twatawe na RNC irimo idukupira ubushobozi bwose yari yatuzanye hano none turabebera turayura muri aya mashyamba twabaye impehe None rero Jean guca mu kibatsi kukarama ntikwakiranwa ngo bihame ntigupfukiranwa ngo bihere umwanya wakuhora uri imbere niba ushaka guhinyuza iminsi izahita ibisindi ingoma zisimbuzwa nshya akahishwe kagerweho n'urumuri kuvuga ukuri uvuga ukuri ku manywa cyangwa nijoro kuvuga ukuri uvuga ukuri mu byiza ndetse no mu makuba kuvuga ukuri uvuga ukuri maze iteka uzahora uri imbere uze ni kuhakishwa nyirurugwa gye nizo babyina ruyaga igatega umurenzaho agatwarira iyo bigoramiye nyamara iyo utemera umugayo ugira ijambo rikaba rimwe n'umuhengeri waza ukabinambaho ntacyo bitwara umutumirano uvuga ukuri ku manywa cyangwa nijoro kuvuga ukuri uvuga ukuri mu byiza ndetse no mu makuba kuvuga ukuri uvuga ukuri maze iteka uzahora uri imbere kuvuga ukuri uvuga ukuri Kongeye kubasuhuza mwese abadutega amatwi mu biganiro byacu bitandukanye ku biyaga bigari cyane cyane ku Rwanda iki ni ikiganiro ukuri kukuri kuri kukuri muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe kuko nari nabibasezeranyije rero nabasezeranyije yuko amashyaka yose abo bamwe mwita ngo udushyaka dutoya abandi ibishyaka binini cyangwa udushyaka tunini sinzi uko mwabyita nabasezeranyije yuko yose nzajya nyatreta kimwe nzajya nyafata kimwe nkayababaza ibibazo bimwe uko yavutse uko abayeho uko akora ni muri urwo rwego nari nasezeranyije Jean Paul Ntagara yuko nzagaruka nkareba ishyaka rye ryavutse gute ikintu kirizanye gishyashya gitandukanye na FPR inkotanyi yarahiyemo inshuro ebyiri gitandukanye n'icyo RNC yayobotse akaza kuyivamo atandukanye n'abasangirangendo bari bahuje ibibazo muri RNC bo bahise bashinga runana bakamuheza dukurikije amagambo uko yabyivugiye kandi nabo kugeza mu magingo ntibaranyumuza ndamubaza noneho ishyaka rye yarishinze agamije iki ikintu gishyashyarizanye n'ikihe reka rero mbanze nongere muhe ikaze muri uyu mwaka 2021 ntago twaherukanaga
Jean Paul Ntagara ikaze rero muri iki kiganiro ukuri kukuri dusasa inzobe suhuza abakunzi b'iki kiganiro hanyuma noneho dusasa inzobe koze cyane bwana Tarcisse Mana ndasuhuje abakunzi b'ikiganiro kuri kukuri ku murongo wa radio yanyu kandi nkasuhuza n'abanyarwanda bose muri rusange mbifuriza umwaka mushya muhire w'2021. Yeah, urakoze rero Jean Paul Ntagara nkuko twabisezeranye ngo aho abagabo basezeranye niho bahurira ntago twishe umugambi tugiye noneho kugaruka kwishyaka ryawe ariko mbere yuko tugaruka kwishyaka ryawe hari ibintu nshaka kubanza kongera kugarukaho hari abantu batwandikiye wenda bagiye bakora commentaire ku kiganiro cya mbere twakoze ntago mbitindaho cyane ariko ndagaruka kwikubitiro ikintu kimwe nabonye kandi kingenzi mu muco nyarwanda tugomba kumenya bambwiye bati izina rya Ntagara nawe ntazi kurisobanura nawe umunyamakuru ubanza iby'umuco nawe byarakwishye ntago mwabisobanuye uko bikwiye ariko wabinyandikiye yarambwiye ati ndabumva mwebwe muri ikigero cyo hasi yacu tukuba ni generation wenda itazi ibintu byose ati niyo mpamvu byabisobye ibyo rero ndagira ngo mbanze Jean Paul Ntagara hari abantu rero banditse ubwo butumwa ndagira ngo mbanze kuri ubwo butumwa bw'umuntu bita Aloyizi Rukebesha numuntu uzibye ibyerekeranye n'umuco ndetse n'amazina hari n'igitabo yanditse ngo amazina aravuga yanyandike rero ubutumwa bugira gute bugira gutya avuga ati Semana uraho mu kiganiro wagiranye na Jean Paul Ntagara mwitiranyije intagara n'imitagara intagara ni zashyingurwagamo amacumu yonyine ku nkingi y'amacumu bakayitabaza nijoro hagize igikoma ubundi bakayakoraho bagiye mu rugendo cyangwa se ku rugamba hanyuma noneho harakomeza ati umutana n'uw'imyambi mu mutana bashyiragamo imyambi bawunagaga ku mugongo ubundi mu nzu bagiraga aho ujishwa nko mu nzugi urumva rero ni ikintu gikomeye kandi nkomeho cy'uwo muco nyine Aloyizi Rukebesha ndamushimiye cyane urumva yaradukosoye urumva rero wowe ubushyinguro iyo bavuze Ntagara ni ubushyinguro bwaho babikaga amacumu ntago ari imyambi nk'uko twabisobanuye urakoze ndamushimiye umuvandimwe Aloyizi Rukebesha ku gusesengura neza izina ryanjye nibyo haraho kuko dushobora kuba twaribeshye aho navugaga ko ari aho babika amacumu ndumva ibyo narabisobanuye nkavuga ko mu Ntagara ari aho babika amacumu hanyuma nkaza kuhitiranya n'imyambi nyuma nanjye nabisubiyemo sanga kuko naraje kuvuga ko ari imyambi ari n'imyambi bayibika mu Ntagara ariko ntabwo ari byo koko kuko urabyibuka no muri kiriya gitekerezo cya Rwabugiri na Rwanyonga aho bavuga ati yakoze mu mutana yibwira batanaza akoze mu maranga yibwira baranga myambi ni ukuvuga yuko umutana nyine nk'uko abivuga ntabwo ariho mu Ntagara ariko imitagara yo imitagara ntago twabyitiranyije n'izina ryanjye imitagara yo ngira ngo wowe niwe wabisobanura kuvuga uti nari nagize ngo ati se igiti cyitwa imitagara urakizi ndumva ariho twabikomoreje ariko ndamushimiye rwose ndamushimiye cyane ubwo bitumye ubwo binasomwe mu kiganiro ubwo byinjiye mu mutwe ntibizongera kumvamo ngo byitiranye na nanjye aramfashije kandi afashije n'abanyarwanda abantu bose guhugurana bino biganiro nino nacyo kiba ni nacyo biba bigamije guhugurana kungurana ibitekerezo urumva ntago tugomba kwitiranya intagara no kuvuga aho babika amacumu bakayitabaza bagiye ku rugamba cyangwa bagiye mu rugendo kuko kera bitwazaga amacumu aho bagiye hose cyane cyane iyo bagendaga nijoro nibyo nzi hanyuma noneho imitana yo
imu naho babikaga imyambi urumva rero araduhuguye twese hanyuma noneho ibyo navugaga hari abandi bagiye banyandikira bakoze commenter no kuvuga bagiyeje kwandika na ibyo batekereza bakavuga ati aho iwanyu mu Buganza niba mutegera ibitoki ati biratangaje narabwiye yo kamatera nayubunye bavuga ngo ibitoki ntabwo babitegesha bitagara ngo bategere ibishyimbo ngo bategere ibishyimbo narabwiye nangiye kumatera ariko burya gutega igitoki si umuntu ntagitegesha njyewe niwacu nabonaga bahabura n'ibiti by'inturusi byagoramye bakabitegesha ntekereza aho gutega insina yeze y'igitoki kinini ngo kitagwa umuntu yakoresha igiti icyo ari cyo cyose cyakwisunga intuza wenda imitagara hari yaba ari mito cyane kuba yatega yatega insina wa mugani abanyarwanda burya bazi ikinyarwanda rega tujye tubyemera turi nouvelle generation ariko imihembezo hari uwavuze ati bahembera ibishyimbo oya iwacu rero n'urutoki barahembera kuko barabanza bagashabura bakavanaho amakoma ya yandi uzi ko abari menshi bagasigaho nk'abira atatu kugira ngo umuyaga nuza utazaba mwinshi noneho umuhembezo ushyizeho washaburaga gufata umuhembezo wa ufata ni igiti gifite amashami abiri cyangwa atatu ukagicomeka hejuru hafi hahandi rwose mu hafi yaho igitoki gitangiriya kugira ngo kigifate umuyaga nuza nutigisa igitoki kibe kizima iwacu rero washaburaga kubikora mu nturusu ariko inturusu ntago benshi iwacu ntago bazigiraga ahubwo imibirizi hari ibiti by'imibirizi byashoboraga kuvamo imihembezo iyo mitagara nyine ibibonobono byo kuko byabaga bidafite imbaraga cyane bavugaga yuko iyo gitangiye kuma umuyaga ushobora kukigira kikaba cyagira ntago bakundaga kubikoresha ariko barabikoreshaga hamwe na hamwe guhembera rero abo babimbwiye nashoboye kubaza abantu nyine n'uyu rukebesha arambwira ati yewe nanjye wanyunguye igitekerezo iwacu mu za Gitarama na za Butare ati bahembera koko ibishyimbo amubwiye ntubwo iwacu ibishyimbo barabishingirira bashyiraho imishingiriro ariko guhembera no guhembera urutoki nyine kugira ngo igitoki kitaza kugwa ni ukungurana ibitekerezo niyo mpamvu u Rwanda ni runini burya nubwo tuvuga ngo ni rutoya ariko ni runini ntago hose duhuje imvugo cyangwa se inyito cyangwa n'imibereho ndetse n'imirire n'imyumvire y'ibintu tugomba kubyubahirana niba ngeze nkuko nageze za Butare za Busoro hariya za Nyakibanda nkasanga baravuga ngo ibiyobe nkasanga bavuga ibiharage wacu ntago ushobora kumva iryo jambo ibiyobe ibiharage ngo wumve ibyo ari byo ariko urumva nagiye ntarurayo ibintu byinshi nkagera mu Ruhengeri nabo kavuga ngo indiga wavuga indiga wacu ntago babivuga ariko ahandi bizwi ko ari icyuma ndumva rero kereka niba hari ibindi zindi observation ibindi witegeje muri commentaire batwandikiye nabyo tukaba twabivugaho Jean Paul Ntagara oya ntabyo ibyo nibyo nabashe gusoma bwana Semana urakoze cyane none rero nabyo nukungurana ubumenyi nyine hari nabandi noneho ba telefonye ku giti cyabo cyangwa bakanyuheza message kuri telefone yanjye bakambwira bati mu mwirondoro wa Jean Paul Ntagara hari ibintu wenda utaruzi cyangwa watinye kumubaza ati wamukingi kibaba cyangwa ntabwo wari ubizi bakambwira hari nk'ibintu bibiri ngiye kukubaza kandi bikomeye bakambwira bati ese ntabwo wari uzi yuko buriya Ntagara yagiye mu ishyaka ntabwo ari mu ishyaka muri guverinoma y'abanyarwanda ikorera mu buhungiro yewe na Padiri Thomas akajyana ndetse n'umuryango we wose ati ibyo bintu ntabwo wabisobanuye ntabwo wamukingiye ikibazo cyangwa ntabwo wari wize
mbwije abanyarwanda kuri ntago nari mbizi biriya bintu harabambwe bati uzamutubarize nimwongera kujyana ikiganiro bitandukaniye hehe na FPL bitandukaniye hehe na RNC yuko ishyaka riri ry'umuryango ko wajyanye urugo rwawe rwose ukarujyana muri guverinoma urakoze ni ikibazo cyiza cyane kubakibaza no kubatekereza batyo ngo umuntu yabanza akareba terime y'urugo rwose burya mu muryango urugo rwose haba harimwo umugore n'umugabo n'abana ngo abana bo ngira ngo ntibarageze igihe cyo kujya mu ishyaka nibajya muri aho bazahitamo aho bajya aho bagana kuba rero madamu wenda muntu yavuga ati ko muri kumwe mu ishyaka mukaba muri kumwe no muri guverinoma bimeze bite ubwo ibyo nibyo wenda umuntu ahari wenda navuga uri nko mu Rwanda cyangwa ahandi mu kindi gihugu cyo muri Afurika ugishobora gutekereza yuko umugabo ari we utegeka umugore cyangwa se umugore agategeka umugabo ikintu bita ubwigenge bwo guhitamo ishyaka rya politike cyangwa se guhitamo icyo umuntu akunda burya ni ubwigenge ntavogerwa kandi ndakumirwa ku muntu uwo ari we wese uvuga rero ngo naramujyanye bwaba ari kumusuzugura kuko ni umuntu mukuru uzi ubwenge uzi guhitamo ashobora kuba wenda ari nawe wakujyanye ariko ashobora kuba ari nawe wajyanye rero ikintu navuga abantu bashobora gutekereza ni uko wenda ushobora kuba wamubona muri la guverinoma ndavuga madamu Flora ukagira ngo wenda nibwo akijya muri guverinoma cyangwa muri politike na wenda naba atabizi ni uko ari nabwo agaragaye ariko ntiba no muri RNC nawe yari ayirimo tukaturi kumwe muri RNC hanyuma tuvuyemo tunashinga donc icyo twitaga reformers abantu birukanwe muri RNC n'abandi bagiye bivanamo ku bushake nabwo twari turi kumwe hanyuma nyuma yaho rero aho tuviriye muri iyo reformers bashinze urunana ntabwo nawe ari batarakomezanyije n'abagiye mu runana bivuga rero ngo nko kugushinga ishyaka urumva aho twagombaga kuba turi kumwe kuko nawe yagombaga kuba afite aho abarizwa muri guverinoma yo muri guverinoma yo buriya naho ni ubushake bwe kuko ni igitekerezo cyo kuganira no kwinjira muri guverinoma yakiganiriye na nyakubahwa perezida wa guverinoma ku ruhande ku bushake bwe agira ngo amuganirize nanakubwira ko ari nawe baganiriye bwa mbere y'uko ngewe nganira nawe kugira ngo wumve ko atari njye wamujyanye yaragutwaye barabiganiriye yumvise ko hari ibintu byiza nanjye urumva nk'umuntu tubana ntiyabura kubinganiriza ariko nanjye nari mfite ya liberite yo kuba nabyemera cyangwa nkabyanga ntabwo yantwaye kuko umuntu ashobora kubyumva gutyo ngo umuntu yagutwaye ngo kujyana kimwe n'uko ushobora kuvuga ndasezeye cyangwa nawe agasezera njye nkagumamo cyangwa nawe akagumamo hari liberite iba iwacu mu rugo abantu benshi wenda badatekereza yaba ari inama yaba ari igitekerezo runaka muri ibintu bya politike habamo ubwigenge busesuye kugira ngo hatazabaho ubangamira undi ndetse no mu rugo rwacu mu buzima bwacu bwite bwo mu rugo hatagira aho bitubangamira ubuzima bwanyu bwite bwo mu rugo nubwo ubu mwabaye abantu publike nyine biba bigoye nyine no kubitandukanya ariko umuntu agerageza kubitandukana reka ngerageze kubitandukanya njyewe ubuzima bwanyu uko mwariye uko abo mwafashije ku giti cyanyu mwabe mutabishyize ku karubanda ibyo ngibyo ntago nabyinjiramo ariko nakubazaga noneho abantu nyine banyandikiye bakambwira nk'ibyo bintu bakantelefona bati nugira amahirwe ukongera ukaganira na uzamubaze ese ko FPL uzarebe mu nzego zose kandi namwe ibyo mugira usanga umusirikare kanaka abakurikiyeho ni barumunabe ni babyarabe mu nzego z'imikorere ubwo ndimo kuvuga muri FPL inkotanyi ni gutya na gutya ugasanga n'umuryango wose uyo umuryango waguye no muri RNC byagiye byigaragaza
yuko abantu n'umuryango y'umuryango wagiyemo n'abandi bakurikiraho byaba bitabaye umuryango bikaba abantu babanyaha naha mu buzima bw'ubuhungiro bwabariye muri Uganda cyangwa muri Zaire ubungu yitwa Republika Demokratike di Congo. None namwe mugiye rero mushinze ishyaka urumva ni ya mikorere nyine umuryango none mugeze no muri guverinoma umuryango buriya nzacukumbura ahubwo ndebe n'abandi bari muri guverinoma nabo niba atari imiryango yihuje wabasubiza iki Jean Paul? Abo buriya hari ikintu abantu bagomba kumenya muri ibi bintu by'intambara abantu baba barwana zo guharanira uburenganzira bwabo no gusubira mu gihugu. Nta icya mbere ntabwo wabigereranya no muri FPR kuko FPR iri ku butegetsi irimo irahembwa imisoro y'abanyarwanda aho ngaho kandi hari na shuwa nyinshi ku buryo FPR itavuga ko yabuze abantu yashyira mu myanya wenda ikaba yafata abantu bafite icyo bapfana ikabashyira mu myanya y'ubuyobozi ikomeye aho ngaho umuntu yabikoshe ninga cyangwa yabigiraho ikibazo. Ariko muri izi ntambara zindi turimo hano hanze usanga kenshi n'abantu babaza ibyo bibazo we nta na partner nta n'ahantu aherereye nta n'ishyaka arimo nta na organization arimo noneho ugasanga ahubwo wafashe initiative yo guhara ubuzima bwe kuko kujya guhangana na FPR ni uguhara ubuzima bwawe akaba aribwo atangira kubaza ati kuki bariya babana bakaba bari mu ishyaka riharanira impinduka zo kujya mu Rwanda. Ibi ngibi ni nko gutanga amaraso gutanga amaraso ntabwo bakubaza ngo kucyuzanye amaraso ngo kandi ufite icyo upfana n'uyu nguyu barayakira uko mwaba mufite icyo mupfana icyo ari cyo cyose. Ikindi ni uko politike umuntu ayifata uko yumva politike yo gusubira mu Rwanda buri muntu wese y'Irwanda uko ayishaka n'uko yumva yayinjiramo ku buryo rero utaheza umuntu ngo kuko afite icyo apfana n'undi muri uru rugamba ngo kuko muri hamwe ubwo byaba bisaba ko nawe ajya gufungura irindi shyaka kandi nta ariko ashobora no kujya mu yandi ashobora kujya muri PDP Imanzi cyangwa akajya muri FD Inkingi icyo kinterega ni ikintu gikomeye kuri twebwe kidukoraho nyine nubwo bakibaje nge ntari nakibajije ukavuga uti abantu bari mu ntuza birebera mu ndorerwamo imwe reka nkoresha ibyo ngibyo mu rugo mwirebera burya mu ndorerwamo imwe yo mu maje gukaraba umuntu harimo gusokoza areba intuza na mugenzi we nyine akaba yareba mu ndorerwamo ariko iyo mugeze no mu bikorwa kandi bifitiye inyungu rusange abaturage nabwo mukaba muri mureba mu ndorerwamo imwe hari igihe bitera ingorane y'uko umwe adashobora guhitura undi amubwiye ati uzi ibi bintu turimo yuko ibi bintu urimo yuko mbona mutavugira rubanda kuko mwese mwamukireba muri yandorerwamo ariko y'umwe tuvuge wenda ari muri PDP Imanzi undi ari muri FD Inkingi andi muri RNC undi muri iki byose bishobora kuzana ngewe larumoni niko mbibona naho ngana ashaka kuganisha. Aya ntabwo ariko bimeze kuko afite nk'ubwo yivuga uti PDP ntuza FDU RNC niki none sugira ngo bo barebera mu ndorerwamo zingahe nabo ni indorerwamo imwe kuko nabo baraharanira ikintu kimwe cyo kujya kubohora igihugu cy'u Rwanda. Nibyo navuze ndavuga nti amashyaka ari hanze cyangwa se imiryango kuko nta nubwo biritwa amashyaka neza imiryango yose iri hanze ni imiryango abantu barimo batanga ubuzima bwabo batanga ibitekerezo batanga amaraso kugira ngo igihugu kibohoke. Icyo gihe rero aho waba uri hose aho wiyumva hose umusanzu wawe uba ukeneye ndetse nge nongeraho ko ari n'amahirwe akomeye kuba ahubwo umugore n'umugabo babyumva kimwe muri ibi bibazo by'impinduka kubera icyo Semana mbivuga gutyo nuko ubona uburyo amashyaka muri iki gihe agenda asenyuka ndetse nukora n'ubushakashatsi uzasanga abantu benshi bari muri ibi bintu by'intambara zo kubohoza igihugu ingo zabo akenshi zisenyuka kubera iki kibazo kubera ko batabyumva kimwe.
ugasanga umugore n'umugabo niba byumva kimwe niba umugabo yagiye mu mpinduka zo kurwana umugore ntabishaka niba umugore yabigiye umugabo ntabishaka bikagezaho bikurura conflict zituma ingo zisenyuka uzabikorera ubushakashatsi uzambwira ibyo byo nibyo rwose narabigenzuye iyo rero ugize amahirwe hakagira uwo mubyumva kimwe mukabifatanya kimwe kandi mwese mujya hamwe biba byiza ndetse nge numva n'abandi bose babishobora baramutse babishoboye kuba bakumvisha abo babana bakajya hamwe mu rugendo rumwe rwo kubohoza igihugu nta gihombo kirimo cyane cyane ko nkuko nabivuze ni inyungu ku banyarwanda kuko nta cy'abanyarwanda basohora bavuga ngo batanze umusoro none imisoro yabo irimo kwinjira mu rugo rumwe kandi hari abandi bari hanze bategereje kuba nabo babona kuri ibyo byiza by'iyo misoro bakaba batabibona ahubwo urwo rugo nirwo rusaba gusohora ibintu byinshi byinje bijya gufasha abanyarwanda kuko iyo umugore n'umugabo bari muri ibyo batanga imisanzu batanga igihe cyabo batanga umwanya munini cyane baba bari mu rugamba rwo guhatana kugira ngo habeho impinduka bwana Tarcisse nibyo niko bigaragara ariko nanone nta wabura no kugira izo mpungenge yuko yuguye urugo rwose ruguye mu cyobo na mashiriro ni tuba dutakaje byinshi nabyo hari inconvenient hari avantage inconvenient byo byose tugomba kujya tubireba ahubwo none mwebwe mwabihisemo nabandi babihisemo nzi kuko hari nabandi inzi ku giti cyanjye babihisemo babikorana nibura nzi nkabangahe bo muri FD inkingi bimeze gutyo nkamwe muri arinse ntago mbizi cyane ariko nzi ko muri FD inkingi ho nzi nk'ingo zigeze kuresha tubyibuze babisemo gutyo babikora gutyo ariko nyine umuntu akavuga ati mugomba no kujya mwigengesera kuko iyo isurije nkuko nyine amashyaka yacu mwewe uravuga uti ntago ari abamashyaka ibyo ni mu rwego rw'amategeko nyine birumvikana ariko nta wabuza kuvuga yuko mu rwego d'ordre sociale twebwe tubifata nk'amashyaka kuko abantu bavuga bati dufuje ibitekerezo umuntu aturuka icyangugu undi agaturuka ibutare undi agaturuka i Kigali ntabwo ni ishyaka mwahuje n'ibitekerezo muzagenda mu bishyire no mu Rwanda nubwo hanze bitaremerwa hari igihe rero muhura na muyaga mugahura na ruhurura imvura yaguye nyinshi ugasanga noneho iyo umuvu waje ufite imbaraga ugasanga n'urugo rwose ruhatikiriye ni ukujya mu byitwaramo neza Jean Paul Ntagara nibyo urakoze Simana ku nama nziza buriya nitugera ku kiraro tuzacyambuka rwose humura ntugire ikibazo ndumva ukumbuye kujyana guverinoma rero yawe ubereye minisitiri w'intebe mu kiraro hanyuma n'ishyaka ryawe uzatubwira watubwiye yuko nibaramuka babatumiye uzajya mu kiraro reka dukomeze noneho tugende n'akabando kacu tugaruke ku byerekeranye n'umwirondoro wawe ni ikindi indi ngingo abantu banyandikiye barambwira bati ese Jean Paul Ntagara buriya ntago ibyo wamubazaga byose ngo akoranye n'abasirikare n'iki byose ati wowe ntago wigeze ucukumbura ngo umenye ko na Ntagara ahubwo nubwo wavugaga kuri Jean Paul turashimye wamwatse intuza kode zo kwinjira mu biganiro n'iki byose ko ari umusirikare ariko abantu barambwira bati na Ntagara buriya yabaye umusirikare rega abo bantu basubiza iki Ntagara ndumva hari sinzi n'uwo nigeze kubona abivuga muri mu kiganiro ndetse anarengaho ubanza ngira ngo si hari ikiganiro akurikiye ntabwo nyibuka neza anavuga ati ijambo ati n'ijisho rya Jean Paul iyo urirebye uribonamo umurwanyi ubona ari umusirikare ni ukuri kuko bashoboka kuba bareba kundusha sinzi ukuntu bashaka kureba mu jisho ry'umuntu akabona yarabaye umusirikare ariko ubwo hari ukuntu ababireba ubwo ubimenya nawe agomba kuba yaba yaramubaye
bakabihuza bagahuza ijisho rwose akabibona museka. Ikintu nabwira abantu rero ntabwo ari ibyo abantu bibaza bibwira. Nge nabisubiza nkuko nabisubije ubushize, urugendo rw'igisirikare nuko inzira nanyuzemo ugira ngo narabigusobanuriye byose mu kiganiro twakoranye ubushize. Ndumva nta kintu narenzaho, gusa icyo nabwira ni oya, igisubizo ni oya, ntabwo nigeze rwose nk'umusirikare na gatoya. Uko hari abambwiye yuko bampa rwose n'ibimenyetso, barambwira bati yabaye umusirikare nubwo atinya kubivuga bihisha. Niba bakambwira bati uzamubaze, hari umuntu bita Karamba. Karamba hari icyo bikubwiye? Ya wiwi cyane, birakivuze cyane, ni nawe navuze mushize mu ako twamusabye iga aho kugira ngo batwohereze kwiga, bakaduhambira bakatujyana ikami bagira ngo batwinjize mu gisirikare. Ibyo narabivuze narabisobanuye mu kiganiro, sinzi niba ari wowe twagikoreye. Oya, ntabwo ari njye, ntabwo ari njye twagikoreye. Ntabwo ari wowe nagikoreye kuri televiziyo ya Padiri Nahimana isi n'ijuru. Nibyo nabyibutse. Aya, ubu Karamba ni umusirikare ho twabaga tukiva mu buhunzi batujyanyeyo. Narabisobanuye kuri iyo televiziyo, reka nongere mbisubiremo ho gatoya. Babavanye mu buhungiro hehe? Yes, urumva twe ngewe maze gucika ku icumu. Donc nahungiye ahantu ku musozi bita umusozi wa Rebero. Hari abasirikare b'inkotanyi, hari n'impunzi nyinshi cyane. Batujyana ku ahantu bita kwa Nzirorera, kuri etaje yo kwa Nzirorera. Ndahabona. Inyuma ya Sengiti. Yego. Niho hari hahuriye abantu benshi cyane, impunzi nyinshi cyane. Noneho muri iyo etaje ya Senite, abasirikare ba FPR bazaga gutwara abantu, bajyana ku rugamba. Donc bafataga abana b'abasore bose babajyana ku rugamba. Ngewe rero hari umuntu muri abo basirikare wamfashe arangumana, arambwira ati ntugende, ujye wigumira hano twibanire. Kuko nugenda kandi kuko nibyo abo bajyanye bose, njya mbavuga bapakiye amakamyo atatu ndeba nta n'umwe agarutse, babajyanye mu Kigali bagenda nta myitozo babahaye, babajyanayo nta n'umwe wagarutse muri abo bana bose bapakiye. Kandi nari mbazi n'abana b'impunzi twari tumaze kurokokana twese tugiye batujyanye aho ngaho. Uwo musirikare rero niwe twagumanye, hanyuma aza kunyoherezaho kwa Karamba. Umuntu abantu barimo no kubibaza, nshatse nabakubwira baguhaye ayo makuru kuko nanjye yangezeho, bagiye kubaza, bajya kubaza uwitwa Emile uwo yari umusirikare kwa Karamba. Twahabaga nk'impunzi, ntabwo twahabaga nk'abasirikare. Ahubwo icyo twakoraga imirimo yo mu rugo nk'abana nyine bahari babana n'abasirikare. Nirangira batubwiye bati mugomba kujya mu gisirikare, turababwira tuti twebwe twarigaga, ngewe nari ngeze mu mwaka wa kabiri wisumbuye w'amashuri, twari abana nka 15. Turababwira tuti twebwe dukeneye gusubira mu ishuri. Ararakara cyane uwo musirikare Karamba, aravuga ati mugomba kujya mu gisirikare, niko kudupakiza imodoka batujyana i Kami mu kigo cya gisirikare ngo tujye gukora amahugurwa ya gisirikare, tuba abasirikare noneho. Iyo Kami rero niyo twatorotsemo uwo munsi. Iryo joro ntabwo twaraharaye rimwe, bwa kabiri tujya kureba uko ikigo giteye, nibwo twatorotse icyo kigo cya gisirikare, ari nabwo natandukanye n'abo basirikare n'abanaga nabo, n'abo bashaka kubanyitirira. So ubwo rero urumva inzira yanjye niyo ngiyo, nari nzi ko nayigusobanuriye, ariko babarire kuko nari natiranyije, ntabwo ari wowe nabisobanuriye. Ntabwo ari njye wasobanuriye. None muri uko gutoroka, umaje gutoroka, wenda kugira ngo abantu twebwe dusasa inzobe, ni ukuri kukuri, umaje gutoroka ukagera ubushize wavuze yuko babajyanye nyine ikami, uraza uratoroka ugera mu mujyi za Nyamirambo, n'iki byose utangira noneho n'imirimo utangiye kumenyekana. Uwo Karamba ntago yigeze aza kugushaka, utangiye kumenyekana hariya, wagiye uzamuka mu nzego, n'iki byose ku buryo wenda yashoboraga kuba yakwihimura hati kakana kakadogo nashakaga kamaje kugera aha ngaha gutyo ngo be yakwimura ko uwanze kuba umusirikare we? Oya, ntabwo yigeze aza kumushakisha, kubera yuko ikibazo gikomeye cyane hariya iyo uko bagushaka ni igihe waba
ugize nk'ibyago bakagufatira mu makosa runaka ayadiyo yose, wenda wasinze cyangwa warwanye cyangwa se wagiye kwimisha nk'imbunda n'ibiki byose, icyo gihe ngo bahita bongera bakagutwara nyine bakavuga bati n'ubundi wowe waradutorotse, bakahita bakujyana muri icyo gisirikare cyabo. Habagaho za operasiyo nyinshi zishakisha abantu nk'abo ngabo, hari imwe yigeze kumfata bashaka kusubizamo, ariko nabwo bidahuye na karamba kuko zari operasiyo za zindi bafunga inzu zose bakagenda bareba mu rugo rwa buri muntu mu gitondo cya kare mu kiryamye bakagukomangira, bakaza ibintu byose bakabitera hejuru, yaba matora yaba byo mu gikoni byose bakajugunya hasi. Hari ahantu rero nabaga kwa mushiki wanjye i Nyamirambo, baraza bahasanga ikote rya madoadoa baryita rya gisirikare, baramfata bati uri umusirikare, niko kubasobanurira baranga. Ariko ngeze hanze mpahurira n'umusirikare wari ubayoboye, arababaza ati se uyu mu mujyanye hehe? Namubwira nti dore ni ikote nzize, baravuga ko ari rya gisirikare, ko si rya gisirikare nari gusinya bugogo, ahita avuga ati subirire mu rugo wigendere, na ibyo ngibyo nta hantu bihuriye, nta hantu byahuriye na karamba. Ariko urumva nari ngiye kubigenderamo kuko Fendofi urumva byari kumenyekana kuko izo operasiyo zose nawe yabaga zifitemo uruhare nk'umuntu wari umwe mu basirikare bakomeye hari mu mujyi wa Kigali. None aho aho muri kakami babigishije ariko nibura nk'iminsi ibiri cyangwa itatu gufata imbunda ukayoza ukamenya no kurasa? Oya, ntabwo wabyumvise, tukihagera ntabwo naharaye. Twahageze saa kumi n'imwe za nimugoroba, noneho izo saa kumi n'imwe tujya kureba uko ikigo giteye, noneho bukeye mu gitondo hari ivomo abazi kami kuri icyo kigo, hari akavomo kari gahari munsi y'ikigo cya gisirikare. Icyo gihe abasirikare bose mu gitondo cya saa kumi n'imwe babyukaga bajya kuvoma amazi. Aho rero niho twabonye inzira yo kuvuga tuti aha niho turi bunyure, twafashe ibijerekani nk'abagiye kuvoma duhita tugenda, nta ntitwongera gusubira mu kigo. Reka rero ubwo ngubwo ubutumwa mba mbusohoje hano kuri twebwe dusasa inzobe, kandi ntago nabinyuraho y'abantu babijujura bagira gute niba batarabyumvise kuri yo radio televiziyo isi n'ijuru ya guverinoma yanyu, nyine ni ukuvuga shene ya Padi Thomas Nahimana mufatanyije muri guverinoma, noneho babyumve yuko ahubwo wakoze gikomando, ariko gikomando uri umusivile uratoroka, utoroka igisirikare utarakinjiramo. Yes, ibyo bimeze rwose, kuko uwabivuga icyo gihe njyewe n'abantu bakomeje kubivuga kenshi, si bamwe niyo n'abantu turi kumwe duhanganye mu rubuga rwa politika no hanze, akenshi ndababwira nti umusirikare afite ibimuranga, tujye noneho mu buryo bwa professionalisme, umusirikare wese afite immatriculation uzayinzanira ubu rwose nzamwemerera ko nabaye umusirikare, ntabwo nabihakana kandi sinanabihakana kuko narakibayemo nkakijyamo nanjye nkabona ibyiza byacyo, burya oya ni bibi, ushobora no kubona ibibi ugahitamo wagira amahirwe nyine yo kubikonoka nyine ukavuga uti nasanze atari ibyanjye, nasanze harimo ibibi byinshi kurusha ibyiza nagiyemo nshaka, kuko ibyo ngibyo nibyo kuko na kera mu gisirikare cya atari kiriya cya FPR Inkotanyi nyine igisirikare cya guverinoma ya Habyarimana, abantu bagendaga baratsinze n'ibizamini mu makomine bakagenda bakajya zaga ko n'ahandi hose, bamara no kugerayo ugasanga harimo abantu bamaze kubera imyitozo babaho ikomeye cyane n'ubuzima bukomeye nyine umwana utari ubyiteze, ugasanga hari igihe bamwe batorotse nyuma y'ukwezi, nyuma y'amezi abiri, kuko nzi nk'umwana w'iwacu w'ikigero cyanjye wigeze gutoroka rwose, amaze gutoroka hanyuma noneho baza kumushakisha hari nyuma y'amezi abiri, nibwo twamenye we yaje yambaye ndetse n'imyenda ya gisirikare nyine, ariko baza hari abo bitaga abapiemu baza kumushakisha, tuza kumenya yuko bamukoresheje imyitozo ikomeye cyane ihambaye, hanyuma noneho arabihirwa abonye uko asesera aratoroka aramenengana arindagera iwacu, ariko bamusubizayo ku ngufu byabagaho rero.
byo. Reka rero reka ducume noneho urugendo rwacu rero ntago tugaruka muri bya bindi bya RNC uko mwatandukanye ariko turakora ni transition no kuvuga turakora cyakiraro wifuza kuzajyamo uzatubwira ukuntu uzajya kuganira n'abantu muri RNC mwagiranye ibibazo reka dukore icyambu nyine twambuke turebe birageze rero yuko noneho wowe nitsinda mwari muri kumwe mwari mwarigometse reka nkoresha mu magambo mwari mwarigometse ku buyobozi bw'imaka kwa Kayumba Nyamwasa hanyuma noneho muza kuva kwizima mumaje kuva kwizima byari mu nzira bintu tubishima tuvuga tuti bari abantu bafite n'igitekerezo cyo kwerekana yuko imaka bigomba guhinduka ubuyobozi bugahinduka RNC gakomeza umurongo wayo mwiza biza rero kunanirana binaniranye noneho wowe na Jean Paul turashimye nkuko twabivuze ubushize noneho haza kuvukamo rushorera haza kuvukamo amakimbirane kwavuga ntago ari amakimbirane yeruye cyane ariko byaragaragaye nkuko bitubwiye mu kiganiro cy'ubushize hanyuma noneho ku munota wa nyuma kandi mwarabasangira ngendo agufungiraho mikro ahindura za code za radio noneho amaje guhindura za code za radio nawe uravuga uti ntago nzajya gufatana n'umuntu mu ijosi ngiye gushaka nange umurongo wanjye rero nzajya ngeza ku banyarwanda ku bari basanzwe banzi kuri radio itahuka ibitekerezo byanjye byagenze gute rero wahise ushinga ishyaka ko kanya cyangwa wahise ubanza gushinga radio oya nabanje gushinga radio ariko ame mutatu turimo no gushinga movement turimo gushinga muvoma yacu kuko radio niyo yabanje itangira nyine kujya itangaza ibitekerezo byanjye nkuko nifuzaga kubitangaza nkiri kuri radio radio iteme ubwo icyo gihe yari taraba radio iteme yitwaga uyu munsi na Jean Paul tukaba twarafashe umwanzuro ko abo twitaga ba reformist abantu bose bavuye muri RNC bashobora kuza kwivugiraho bakanayitangaho contribution yaba y'ibiganiro yaba n'iy'ubushobozi kugira ngo ibashe gukora imbere rero twarabikoraga hanyuma aho bayifungiye nibwo aho bamfungiye njyewe nibwo Jean Paul afunze umurongo wanjye aho nakoreragaho ibiganiro nibwo nahise mfungura radio ariko ubwo ikintu navuga gatoya nuko gufungura radio ubundi ni igitekerezo nari naranagize niyo nicyo gihe icyo kiganiro cy'uyu munsi na Jean Paul kirimo kuba kuko inshuro nyinshi twari twarashatse nyine ko abantu benshi bakora contribution kuri iyo radio cyangwa se icyo kiganiro Jean Paul yarashinze ariko bikananirana ndetse tuza no gukora inama nyinshi baramubwira bati noneho wowe uzahe code Jean Paul agiye gukora ikiganiro ngo Jean Paul ngewe hanyuma agufashe kuko byari nyuma yuko ntanze ikiganiro kuri Voix d'Amérique sobanura ibibazo twahuye nabyo muri RNC abantu baravuga batariko na Jean Paul Ntagara ashobora kuba yagira ibiganiro byiza yasobanuye neza hanyuma rero turashimye akavuga ati genza abanza muhugure mwereke ko bikora kugira ngo radio azabone kuyizaho abizi neza nanjye nkumva ko ari byo rwose ibibazo bya technique ibibazo bya technique hanyuma rero nza gutegereza inshuro nyinshi nkamwibutsa n'abandi bakamwibutsa mu nama nkabona ntabese ntabihaye umwanya nk'uko ngiye nabyifuza icyo naje gukora rero naje kuvuga ntariko ubundi ko mbona gufungura radio umuntu wese yayifungura wafungura nkajya nkora test nkareba noneho ngiye nkatangira kubyitoza igihe wazabonekera ntibizanadufate n'umwanya munini ni ukuvuga rero ngo igihe cyo gufungura radio no kwitestinga uburyo ikora blog talk radio n'ibiki byose nanabitangiye na mbere yuko dusezera Jean Paul amupira umurongo kuko numvaga yuko hari za ese z'ukwezi kumwe umuntu afungura ukabanza ukareba uko ibintu bikora ko rero nabonaga birimo gutinda kandi ngena nifite ishyaka ryo kugira ngo dukore ibintu byihute bive mu nzira nafunguye uwo murongo mugira private nta murongo utarigeze usohoka na rimwe mugira private hanyuma nkajya mwitorezaho nkajya mpamagara n'abantu bamwe turi kumwe tukavugana twitoza
ndindiriye ko niba wari ufite abantu mwari hamwe ukabahamagara mwitoza ahubwo wari ufite cya gitekerezo cy'uko uzashinga nubona batinze uzashinga ishyaka ryawe cyangwa radio yawe ahubwo ushobora no gutangara kuko abantu nahamagaye gutuganira benshi bari no mu rindi shyaka ry'urunana nta nubwo ari abantu bo turi kumwe mu ishyaka ntabwo icyo gitekerezo cyagiye ari kuko sinanatekereza ko dushobora no gutandukana na ba Turayishimye na ba Jean Paul kuko ni njye wari sekereteri w'ibyo bintu koordinatrice yari yariguye nkuko nari nabikubwiye Odette hanyuma ni nk'aho ari njye wari ubiyoboye ibyo bintu sinumva rero ukuntu agira igitekerezo cyo gushinga ibindi kandi ari njyewe uyoboye ibyo bintu n'ubundi ari njyewe ubifite mu maboko yanjye nta cyari gihari ahubwo umutima mwiza wari uhari wari uwo kwituza kugira ngo kuko nabonaga Turayishimye birimo gutinda nazandeba tuzahite dufungura dukorana bidafashe umwanya muremure ngo ajye kuntoza nanone byongere bifata undi mwanya none rero umaje gufungura radio byagenze gute ishyaka ryawe ryaje kuvuka gute hagati aho ngaho ishyaka ryawe nibwo ryahise rikurikiraho kubera ko umaje nawe kwitoza ukabona urabizi hanyuma noneho bukumva yuko bafunguye ishyaka urunana wowe baguheje nubwo byari byaragaragaye imbere nyine nk'uko bitubwira yuko bagukupiyeho hanyuma noneho byagenze gute kugira ngo ufungure ishyaka ubwo nyine ubutuma imaze gufungura uwo murongo Jean Paul amaze gukupa radio nkafungura uwo murongo nakoze ikiganiro nka kimwe cyangwa bibiri noneho ako kanya nibwo nabo abo twari dutandukanye bahise bashinga urunana plutôt bahise bakupa atari njye njyenyine batahise bakupira kuri radio n'abandi bantu kubera izo rwaserera zari ziri muri iyo reforme n'abandi bo twari turi kumwe bahise babakura ku mbuga z'iyo radio uyu munsi na Jean Paul icyo gihe hari abantu bahise babakupira abo mbese uwo babonaga batumvaga kimwe ibintu muri iyo nama izo nama twakoraga abenshi bahise babakupira ibiganiro ku buryo rero ikibazo cyahise kivuka noneho dukomeza umuhate wo kugira ngo tubwire duterane duteranye inama noneho nitumara guteranya inama dukore natwe mu buvoma tuyishinge nk'uko abo batiyumvagamo natwe twari dufite uburenganzira bwo kugira aho twiyumva ni ukuvuga muri make rero navuga yuko mwumvishe abari hari abari muri muvanse yawe uko byatutumbaga hagati yawe na Jean Paul Turayishimye hari abari muri muvanse yawe hari n'abandi bari muri muvanse ya Jean Paul Turayishimye hanyuma noneho abari muri muvanse yawe bahita baba detekta ni ukuvuga babacurwaho barabamenya babigizayo ntibababwira ko bagiye gushinga ishyaka hanyuma nibo wowe ubwawe navuga warekipeye noneho mukorana ishyaka niko bimeze niko bimeze urumva aho byatangiriraga dukora amanama buri muntu wese yumvaga aho aherereye akavuga ati mbo uwo tutavuze rumwe uwo tutumvikanye kuri ibi ngibi uwo ntabwo tuvuga rumwe nyine uwo ngo afite aho aherereye niko guhita dushinga natwe nyine iyo movement yacu dutangira tuganira nk'uko bisanzwe kugira ngo turebe ko tuzahuza noneho tuza kubona ko duhuje nyine turakomeza umushinga rero na radio radio ikamba yego ubwo radio igitangira nyine twagerageje gukora ibishoboka byose ngo dushake izina dushakira hamwe dukore dushake ibikoresho byayo hanyuma dukore za abonoma n'ibiki byose kugira ngo nyine igire n'ibirango biranga byose hamwe twabikoraga icyo gihe turimo no kureba n'uburyo nyine twashinga n'ishyaka cyangwa se movement dukorera none rero mushinga radio ikamba iryo zina mwarisemo muhereye kuki aha ibyo nacyo bizi kuko abandi bahisemo iteme bishoboke yuko bari barimo gutekereza
yuko ni ikiraro kizabambutsa bakagera ikiga ndabatekereje ariko nabo nzababaza kuri icyo kibazo cyangwa se batekereza yuko ari bo ahubwo bazahuza ano mashyaka n'imiryango ya societe civile ibyo biri abise ikiraro nyine bisiteme ntago mbizi bazabitubwira niba ari bo igitekerezo ari cyabo bakabara kibibye mwebwe mwebwe noneho rero ikamba byaturutse hehe ikamba rero reka mbiso ugize neza no kumbaza icyo kibazo bwana Tarisisi kuko abantu benshi bakibazaho bibaza aho iryo zina ryavuye ndetse abantu benshi bakanaryitiranya n'ikamba ngo ry'ibwami hari n'ababanje gutekereza koko turi ab'ibwami duharanira ubwami n'ibiki byose noneho twe ahantu ryavuye iryo zina twakoze inama ubu nkwereke za eshanje zabaye kugira ngo iri zina ritoranywe byabaye ibintu birebire cyane kuko nk'uko nabikubwiye nyine turimo gushinga movement twashakaga n'izina rya radio uko izitwa ndetse tugashaka n'intuza n'ibirango byayo twohereza iyo proposition twohereza kuguhitamo kw'abantu tubyoherereza abo twakoranaga icyo gihe noneho buri wese akajya agenda atoranya hari rero kategori y'amazina menshi hari abari basabye ko twayita gakondo abandi basaba ko twayita intacyo abandi basaba habayeho amazina guhitamo amazina menshi noneho biza kurangira ku bisobanuro twahawe byo kuvuga ngo ikamba mu bari batanze ikamba baravuga bati ikamba ubu turi mu bintu byo guharanira turi nko ku rugamba rero umuntu utabarutse atsinze urugamba bamuha ikamba bati rero ikamba riraharanirwa noneho habamo n'abiyopozaho gatoya bakeya baravuga bati ikamba bwo mugiye kubigira iyobokamana cyane ko hari n'abapasiteri turi kumwe batubwo bigiye kubiyobokamana bibinga ikamba rya Yesu nk'uko abandi babivuga tutashwi abari bazanye igitekerezo cy'ikamba bararizista cyane bati ikamba ni kuriharanira ni uguharanira ijambo ugaharanira ko igihugu kibohorwa warangiza ugaherezwa ikamba ry'ubutsinzi naho rero igitekerezo cya radio ikamba cyavuye ndumva rero ni ibintu bikomeye muhashobora no kubita intsinzi ya FPR inkotanyi cyangwa se intsinzi y'ishyaka ryanyu ugiye kutubwira iryo hari amagambo rero akomeye cyane meza kandi ibintu by'intsinzi ibintu by'intore ibyo byose iyo murimo gushinga nk'ishyaka sinzi niba uranishinga cyangwa oya nta nubwo mbitekereza nzarinda mva ku isi ya rurema ntabitekereje oya ntago wavuga gutyo kuko uyu ntawe umenya uko bwira bigenze oya njye mu buzima bwanjye icyo kintu narahishiriwe ntago amashyaka ya politiki ntago ari ibyanjye cyo kwa nzajya nyakurikiranira bugufi voilà ibyo nabyo ni byiza ni umusanzu mwiza ariko navugaga ko bo twese burya natwe ntabwo ugira ngo si twebwe twabigiyemo hari uwanabitekerezaga ko uzanabijyamo ni ibintu biza gutyo gusa ni nka inspiration ni nka kwa kundi ntuza sawa yagendaga mu nzira ni rya kamba rero rya Yesu Kristo nyine wanze mwanze kugera ariko byose bikaba byo wenda birimo iri kamba rya Yesu Kristo ikamba ry'ubwo gami tubwire ngikamba ry'ubutsinzi no kuki mutabyise intsinzi rero ubundi iyo umuntu avuye ku rugamba ubundi bamubaza mu kinyarwanda mu muco wa kera nyine nta nubwo mbishyigikiye bamubazaga bakamenya yishe bangahe bakamwambika umudende agacanuti cyangwa akagira gute kuki mwebwe mwahisemo ikamba mutahisemo nyine umudende cyangwa uruti n'ibindi nk'ibyo ni bisobanuro n'ibyo naguhaye byo hejuru by'uko umuntu wese utsinze bamwambika ikamba ry'ubutsinzi twe niko twatekereje no bidusobanuriye nuko nk'uko yabitubwiye ariko ku magambo nk'ayo ngayo yandi yavugaga y'intsinzi n'iki nayo ntiyabuze kuza ariko nashaka kukubwira ko hari ibintu bikomeye cyane by'amagambo ya kinyarwanda
umuntu yirinda kuvuga kuko byakubera ibibazo bikomeye cyane. Ufashe nk'insinzi ugafata, uziko nk'ubu hari nk'igihe twakoraga inama tukavuga tuti abakada bacu, umuntu agahaguruka ati iyo uvuze abakada mpita numva FPR, ati nimuzongere gukoresha abakada mujye mukoresha abakada. Ushatse kuvuga mukoze inama muri yareni se cyangwa mukoze oya muri ibi bya muri iyi reforme yanyu? Na ba Jean Paul turashimye mukiri hamwe. Tuvuga tuti abakada batireka, reka ntimukabita abakada, kandi urumva ni ijambo ni cadre. Wavuga uti batujye ukoresha cadre registre. Noneho ibyo nk'ubu ngubu hari ijambo dushaka kuvuga, ufuze uti twese turi hamwe, turi intera hamwe, abantu bagutera amabuye. Ibyo rero ni hari amagambo menshi twagiye twirinda kuzamura cyane kandi meza, ariko nyine tukagira ipfunwe ryo kuyatangaza kuko yagiye yangizwa n'abagiye bayakoresha. Urumva rero ni ukuri kuri nyine tuba dushaka gucukumbura kugira ngo tumenye n'ibyo bintu nyine. Ayo magambo ntabwo agomba kudutera ipfunwe, tugomba ahubwo agenda akura akagira ibisobanuro bitandukanye bitewe n'igihe uyavugiyemo n'igihe uyakoreshejemo, ariko bizajya no mu nkoranya. Nizere ko abandika Ikinyarwanda inkoranya, ibyo twita dictionnaire nyine, inkoranyamagambo, bagomba no kujya bareba muri sociologie culturelle et politique erogeuse, ni ukuvuga bakareba mu byerekeranye uko abantu bemera ibintu mu buryo bwa politike, mu buryo bw'iyobokamana, mu buryo bw'imibereho yabo ya buri munsi. Ayo magambo bakayaha ibisobanuro bikwiye kandi bidafite ipfunwe. Umuntu yavuga interahamwe ukumva icyo ari cyo mu bihe byose, nibyo byagiye risobanura. Umuntu yavuga nyine ikamba ukumva muri icyo gihe cya cyami nyine, abo bavuga ko muri mushyigikiye ubwami, akumva noneho no muri iki gihe yuko ryagiye rigira ibindi bisobanuro, yuko wenda muri ku rugamba byumaje kudusobanura, ubwo ni nkaho mwavuze ngo muri ku rugamba. Iyi radiyo rero nayo ni insinzi muri makeya, kubera yuko baduheje abo abasangirangendo twari turi kumwe baraduhenje, dukoze insinzi ntoya, ariko turacyakomeza urugendo. Oya, sisiteme yari igitekerezo cyagiriho cyari insinzi kuri FPR no mu gihugu imbere. Ni ukuvuga ngo turi mu ntambara tugiye guhangaramo na FPR, tugiye noneho kuyitsinda, twambike ikamba, twambike imidende nk'uko wahoze ubivuga, tugeze mu gihugu dusizwe. Ntabwo ari abo mwari musa abasangirangendo mu amayira bya mahari, ntago ari abo ngabo mugize intuzo intsinzi. Oya, iri gabariya ni nkuko nakubwiye ushize burya ngo nta mwanzi uhoraho muri politike. Na FPR ariko ntago ari abanzi bariya, abanzi FPR iyo ni abanzi, kubera yuko nayo itwita abanzi. Ubwo ushobora kubisubiramo mu rwose wemye kandi warahereye inshuro ebyiri muri FPR. Wese iyo umuntu arahiye, hanyuma wa muntu urahiye akaguhiga kukwica, ubwo ngubwo aba ubukiri iki? Ntabwo ukiri umunyamuryango we, kuko burega burya kurahira byubahirizwa, abantu banabyibeshyaho, kurahira byubahirizwa ku mpande zombi, hari uwarahiye hari n'uwarahije. Uwarahije nawe afite inshingano burya, kuko indahiro ntabwo ibireba umuntu wenyine. Njyewe nshobora kurenga ku ndahiro nk'uwayirahiye, ariko n'uwayirahije nawe ashobora kurenga ku byiyo ndahiro ivuga, kuko ntabwo urahize umuntu ngo w'umucakara wawe, urahize umuntu ngo mwumvikane ku byo iyo ndahiro irimo kuvuga. Niba rero uwo muntu ukurahije nawe atubahirije ibyo avuga, burya ahubwo niwe uri umwanzi wawe kurenza wowe. Ashobora no kukugira umwanzi utanatekerezaga kuba umwanzi. Ibyo ngibyo tubishyize nyine muri anthropologie culturelle rwandaise, ni ukuvuga nyine igihango ni igihango, ubundi iyo abantu bakoranye igihango, uko kurahira nyine ni ugukorana igihango. Iyo uteshutse ku gihango, umwe mu bakoranye igihango ateshutse ku gihango nyine, niho nyine aba umwanzi. Ni ukuvuga rero wowe bariya abantu bo muri FPR nyine warahiyemo inshuro ebyiri, ubu ngubu kuko wateshutse kuri icyo gihango, bo bagufata nk'umwanzi, ariko nawe ku rundi ruhande rwawe nawe ubafata nk'abanzi. Ibyo tubyumvikaneho.
hanyuma noneho no kuri RNC winjemo nayo wenda ntago wakoze uburyo bwo kurahira ariko wafashe ikarita yabo wari umuyoboke wawo mu Rwanda cyakukomeye cyane nabo bagufata nk'umugambanyi nk'umwanzi nabo bafata nk'abanzi na Jean Paul turashimye n'igikunde cy'inyine mwari mu huje nyine abasangira ngende umuvuga muti duhindura ibintu imaka bizahinduke urumva naho yuko ari we agufata nk'umwanzi nawe kandi nubwo uvuga uti ntago ari kuri meme niveau nka FPL cyangwa RNC nabyo twabivuga yuko n'umwanzi oya kubera ko ntago bandwanya bafite abo barwanya nanjye simbarwanya ariko ashobora kuba mushobora kuba mutarwanya na ku buryo businziriye ariko ubusanzwe muramutse mugeze nka hariya nyine Kigali mu Rwanda iriya ntebe yo mu rwiro noneho mwarwana byuzuye erega buryo umuntu niwe wiremera abanzi iyo umuntu akugize umwanzi urumva nta yindi shuwa ubufite ariko mu gihe mutari mwabigira hari n'igihe twagereye tukumvikana FPL se ntiyageze ikaba ifite za PSD na zaki kandi wenda mbere bari bafite amahari batarumvikanaga oya barumvikanaga ariko na mbere ntago wakurikiye politike y'u Rwanda yuko MDR za PSD za PL ari abantu bari bashyigikiye n'ubusanzwe FPL inkotanye Yeah, oui, ibyo ni ukuri bo barumvikanaga bakumvikana kuri za principe ariko iyo bigeze ku butegetsi ubundi bagombye kutumvikana bagombye ntabwo mvuga kuba abanzi kutumvikana mu guharanira kwicara ku ntebe y'ubutegetsi ibyo ngibyo abantu bagomba kubyumva kuko ntabwo gukorana bivuga kumvikana bivuga ngo byose mu biharire umwe aba ari ubyitwarira natwe rero dushobora kugera mu Rwanda twumvikane kuri procedure ntitubaharire ngo tuvuge ngo nimwe mugiye gutegeka ariko tukumvikana kuri za principe zimwe zo kuyobora igihugu birashoboka nkuko hariho za P5 nkuko hariho za ki P5 wari uyirimo ariko ngo sinzi niba bayita P5 cyangwa P3 ufoje ntabwo nzi uko bayita kuko amashyaka yose yavuyemo hasigayemo ahari ngira ngo PDP imanzi yavuyemo urumva ntago ikiri P5 ntabwo ikiri P5 ariko nize ukurikira ibisobanuro byabo bavuga ngo kubera ko izina ari ryiza ngo bazakomeza kuryita P5 ngo ni ry'abantu bari bamenyereye ngo ntabwo bazayita P4 ngo cyangwa P3 ngo ndababaza ndetse niyo byagera ku abaye 10 noneho nimwabyita P10 ntaho twabireba no hasigayemo se abiri yonyine hakaba hasigaye RNC na FD nkingi ubwo nabwo bagomeza gutsimbarara ngo P5 yewe ni P5 rwose aha ubwo ngubwo na yandi makuru duhaye reka rero reka noneho rero Jean Paul turimo kugenda dusa nka duso twegera umusozo w'ikiganiro cyacu ariko noneho icyatuzinduye ni ishyaka ryawe nyine bigenze gutyo byo tubinyuzemo by'amaradiyo uko mwakumiranye ko yigeze gute nubwo uvuga uti ntago ari abanzi banje n'abantu tutumva ibintu kimwe ariko ntago mbafata ku bwanzi nk'uko mbifata kuri FPL inkotanyi ishyaka ryawe umaje kubona yuko bashinze ishyaka urunana ntibagutumiremo n'igikunde cyawe ntibagitumiremo mwebwe iryanyu mwarishinze mugamije iki mwaryisengwa iki mbere na mbere wongera urisubiremo noneho mugamije iki okay urakoze cyane uko twaryise rero mbona nagira ngo nyine manze ishyireho ako izo hagati mu dukuboko nubwo tubyita ishyaka turi mu vuma twayise nyine urugaga nyarwanda nzahura gihugu impundura mu cyongereza listo wa Rwanda People's Movement mu magambo ahinnye bikaba ari RRPM impundura hanyuma mu gifaransa bikaba ari Mouvement du Peuple pour la Restauration du Rwanda MPRR impundura mu gifaransa
icyo twari tugamije rero icyo cya mbere mbo tunayishinga tuyifungura ku mugaragaro mu mwaka w'2020 mu kwezi kwa cyenda twari dufite intego zigeze nko kuri 15 ariko zikubiye mu mirongo migari ya yindi umuntu yavuga ijyaniranye n'imibereho y'igihugu muri rusange. Ikintu cya mbere cyo twavugaga twabanje kwerekana ibibazo nyamukuru biri mu Rwanda biterwa na FPR. Muri ibyo bibazo twagiye tuvuga tuti dore nkaha mu byerekeranye n'ubuhinzi barandura imyaka, mu byerekeranye na ekonomi hari za vision bavuga. Donc dukora inyandiko ndende irimo ibibazo 15 bifite n'ibisubizo 18 umuvuma yacu ishobora kuza. Ubwo ni projet de société niko twabivuga. Ni ukuvuga ni nk'ingamba zireba zireba igihugu, imiyoborere y'igihugu muramutse mufasha ubutegetsi. Yego rwose izo nizo ni nk'ingamba nkuru turamutse tugeze ku butegetsi twakwitaho. Harimo nk'iya mbere navuga wenda mwo nka nkeya nko gutanga ihumure mu Banyarwanda, Abanyarwanda bagasubiza umutima impembero kuko mubona ukuntu Abanyarwanda bahamutse. Igihugu cy'u Rwanda gikeneye abantu baza bagafata ubutegetsi bakavuga bati nimwiruhutse muhumure, nta uzongera kubahiga, nta uzongera kuburirwa irengero yagiye kugura karite ka MTN, nta uzagira gute. Ibyo Abanyarwanda bakabanza bakumva ko iyo mpagarara zivuye mu mitima yabo. Ibindi twumvaga tuzageraho nituramuka dufasha ubutegetsi ni uguca ishyamirana ry'amoko hagati y'Abanyarwanda, ukabona ngo aba ni Abahutu, aba ni Abatutsi, hakaba hahoraho gatebe gatoki. Abatutsi bayoboye ejo bavuyeho, Abahutu barayoboye ejo bavuyeho, gutyo gutyo uko bagenda basimburana niko n'amaraso y'Abanyarwanda agenda ameneka. Hanyuma rero ikindi ndi ikindi kintu gikomeye cyane twazakora turamutse tugeze mu Rwanda ni ugufungura imfungwa za politiki zose no kuzishyura indishyi ndetse abarenganyijwe bose, yaba ari abo ngabo bafungiwe ubusa, yaba n'abarimo kwangirizwa ibintu, kubaha indishyi no kufungura izo mfungwa, hanyuma no kugarura demokarasi mu gihugu mu byiciro byayo bine by'ingenzi bya demokarasi, ingamba zose zishoboka kugira ngo demokarasi, yaba mu itangazamakuru, yaba mu nzego zifite ubwigenge, yaba mu bucamanza, yaba mu nteko ishinga amategeko, aho hose tukatsimbataza demokarasi. Ibyo navuga ko ari byo mu ncamake bikubiye muri ibyo bintu 18 twumva twifuza inyandiko ikaba ihari iri no ku rubuga rwacu rwa RRPM Inkundura, abantu bifuza kuyisura bayisura bakabibona. Utubazo tubiri tugufi cyane rwose ngira ngo udusobanureho. Akabazo ka mbere wavuze ngo turamutse dufasha ubutegetsi no kuvuga muzawufata ku buhe buryo mukoresheje intwaro, ko hari abavuga bati biriya bintu FPR Inkotanyi ikora ibyo irimo ntago ishobora kuva kwizima kereka wayirasaho. Mwebwe mufite kuri ubwo buryo iyiye ntumbere kuzafata ubutegetsi mukoresheje imbunda mugiye mu matora binyuze he? Kuko Paul Kagame yaravuze se ngo banyuze mu matora se bakoresheje intwaro se bageze gute bizangira he? None kuvuga ngo kugarura demokarasi, muzagarura demokarasi yarahigeze mbega. Demokarasi mu Rwanda urebye yaraje iza ari igice. Buriya ugiye gufata uhereye nko muri za 92 Abanyarwanda bamaze gufungurirwa tugifite ishyaka rimwe rya MLND rigafungura amashyaka menshi akavuka, abantu bagatangira gukorera mu mashyaka. Buryo umuntu yavuga ko twe dutangiye gusogongera ku byiza bya demokarasi, biza rero hanyuma biza no kuvamo ikintu cyari cyiza cyo gusinya amasezerano y'amahoro ya Arusha, aribwo umuntu yavugaga ati Abanyarwanda tugiye gukurikiza amasezerano, yaba bari hanze batahuke, yaba bari mu gihugu bagira ubwisanzure, ikandamiza ryari ririho ricike burundu. Icyo gihe twari turi mu mpumuro ya demokarasi, ariko biza nyine kwangizwa nuko intambara, ayo masezerano atubahirijwe, intambara irongera irubura,
hanyuma ubu demokarasi hari niyo watsinze kuko ngo nyiri ngugitano yifashe ikirindi rero demokarasi hari ni ya FPR ntago ari demokarasi twa tugiye kubona ntago ari demokarasi mu Rwanda ihari hanyuma noneho ndagira ngo dusone ibyo bintu bibiri ukoresha amagambo abiri akomeye kandi ikinyarwanda nyine nkitsimbaraho umbishe yuko nabari abantu baturya isata burenge bavuga bati nta jambo mugomba gusiga ku ruhande warukoresha ruti muri 1992 kugeza 1994 biri abintu ari amahano ndenga kamera ya duhekuye nyine yadusize mu bibazo nk'ibingi biturimo byo kwangara uravuga uti abantu bari batangiye gusogongera kuri demokarasi umusogongero wa demokarasi mu kandi kanya urahindura uravuga uti twari turimo hubwo kumva impumuro iyo wumva impumuro ariko ubutaratangira gufata ikiyiko ngurye bisobanurira aho ngaho abanyarwanda bari baratangiye gusogongera ku demokarasi cyangwa bari bakihumuriza iyo demokarasi bari bakihumuriza bari bataratangira kwisogongeraho nahinduye inyuma navuga nti twari tucyumva impumuro ya demokarasi kuko burya impumuro ureba ibintu rwose bitunganye kuko burya ukavuga uti ndumva hari impumuro y'ibintu byiza bishobora kuba igitunguru n'urusenda na ya mamesa byose bigira hari abajyaga bavuga ngo umuntu yashoboraga kujya mu nkike hariya ngo akaba yafata ubugari yakumva ku muturanyi bakaranze neza ngo agatunga y'ubugari ngo akaba yaburya rwose yumva ndetse iyo supu iyo sose ngo yabugeze n'abanyarwanda rero niho bari barimo kwihumuriza gutyo ari kwihumuriza gutyo hari harimo no gukabya ariko ibyo ngo bajyaga babivuga ku baturanyi bacu abo bitaga abazayire ubugubu kugira ngo ni abakongomani ngo nibo rwose ngo ubugari buriya niyo nta sosi yaba afite ngo yayitunga mu kirere yumva impumuro akabumbira bukamanuka kuko barabukundaga cyane impumuro navugaga ni nk'uko ngo twarayirebaga demokarasi tuyikozaho n'imitwe y'intoki ariko nyine tuza kuyibura mu manzaganya tuza kuyibura dutyo twari amashyaka menshi yari amaze gufungurwa ndetse n'abanyarwanda bamaze kuyitabira ariko muri uko kuyitabira no uko gukora ntabwo byagenze nk'uko twabyifuzaga mu by'ukuri kandi twibuke neza yuko nubwo iyo izo nzira zose zari zihari ariko twari turi no mu ntambara igihugu cyari kiri mu ntambara ubwo rero igihugu kirimo intambara nanone kuvuga yuko ibyiza bya demokarasi byagera ku bantu bose abanyarwanda bose nabwo umuntu yaba arimo kwibeshya kuko hari abari badepurasi hari abari inkomeri hari abari bara bujijwe kwiga ibyo byose demokarasi ntabwo ari yakabagezeho ngo babone ibyiza byayo twari dutegereje jisitoma ko ayo masezerano ashyirwa mu bikorwa noneho bya byiza byose bikatugeraho ikindi kibazo ni kuri iyo nyito y'ishyaka ryanyu watubwiye yuko ari ARRMP nibyo mu kinyarwanda cyangwa mu gifaransa mu gifaransa mu gifaransa ni a no mu gifaransa ni MPRR mouvement du peuple pour la restauration du Rwanda mouvement du peuple pour la restauration du Rwanda vous allez restaurer le Rwanda voilà. Ni kuvuga ngo ni nk'inkubiri iyo kugira ngo abantu bongere bari mu Rwanda nari ngiye kuvuga rushya nka cya kinyamakuru rushyashe cyangwa u Rwanda rushya nyine ya Andre Kameya ariko u Rwanda ni ukuvuga yuko mutarubona ariko noneho nyuma yaho mukongeraho mu kinyarwanda mugashyiraho ngo inkundura ni ukuvuga ko muzabikora rero mu nkundura y'abantu barwana inkundura no kurwana umuhenerezo ni ukuvuga ntago muzahwema mujye kubikora mu rwanda umuhenerezo yego rwose iri naryo
iri jambo nkuko nabikubwiye ni twebwe imwe muri muvuma yacu dukorera mu hisanzure dutekereza izina reka nabyo mbivugaho gatoya nkuko twatekereje izina rya radio nabwo twabajije abantu tse twitwe gute ubu nakubwira ko tutatangiye tunitwa gutya RRPM inkundura cyangwa se MPRR inkundura twatangiye ubundi twitwa DPM Democratic People's Movement. Hanyuma tuza gusanga hari abandi bavandimwe badutanze iryo zina bo bitwa nkatwe gutyo. Baratwandikira baratubwira bati ntabwo iryo zina ni iryanyu twe twararifashe none mushobora kurihindura. Biratubabaza ko twe twararangije kuryemeza twararitoriye ariko turabwa tuti mu rwego rwo gukorana neza n'abantu bari mu mpinduka reka turihindure. Hanyuma dufata nyine iyi MPRR hanyuma rero umuntu umwe umuvandimwe wo muri Afurika aratwandikira aratubwira ati jyewe ntabwo bihagije dushyireho n'akabyiniriro niko rero kutwoherereza iyi nkundura aravuga ati inkundura turwana inkundura bamwe batangira no guseka bati si inkundura kandi je ni ya hehe abandi bati si tujye twinkundura dute abandi bararishima cyane cyane ndetse baravuga bati nicyo gisigaye kuko kiranasubiza ikibazo ugeze kumbaza mbere ntasubije ute se muzakoresha ubuhe buryo bufite intwaro muzarwana bizagenda bite muri muvuma yacu nta buryo na bumwe dusiga inyuma kugeza kuri uyu munsi ntabwo turagira intwaro cyangwa ngo tuvuge ngo dufite abasirikare ariko igihe n'uburyo n'ubushobozi byabitwemerera nta cyaduhagarika kubera yuko kugeza kuri uyu munsi dufite ubushobozi bukeya butuma twabasha gukora icyo gisirikare n'intwaro zacyo n'ibiki na logistique yose ntabyo dufite ariko igihe twaba tubifite rwose nta cyaduhagarika kubera yuko nkuko ibintu bigenda byigaragaza biraguye cyane kugira ngo ubutegetsi bwa FPR buzaveho buvanweho n'amagambo gusa demokarasi niyo dushyize imbere uyu munsi kuko niyo dufitiye ubushobozi wenda igihe nicyo kizatwereka n'ubushobozi nibutugeraho ubwo nabwo tuzadesida icyo gukora ni ukuvuga niba mufite uwo murongo wo kuvuga ngo mubonye n'ubushobozi mushobora no gushyiraho intwara muheto nuvuga abasirikare bashobora kujya kubohoza nyine uru Rwanda iyo nkundura mukayirwana nyine umuhenerezo inkundura bivuga kurwana umuhenerezo ubutaretsa nyine ngo ntago waba urimo kwishyira mu kibazo gikomeye cyane cy'ubugira kabiri ikibazo cya mbere yuko mugenzi wawe mufatanyije ubereye muri guverinoma ministre w'intebe muri guverinoma Padi Thomas avuga ati njyewe nzafata ubutegetsi nkoresheje la no violence ni ukuvuga ngo ntahutaje niyo nzira yanjye y'amahoro niyo nshaka kugira ntago icyo ni ikibazo cya mbere ntago wowe premier ministre muri iyo guverinoma ubwo wishyize mu kagozi yuko ejo bundi hubwo Padi Thomas namara kumva bino bintu ashobora kukubwira ati ntago we turi mu murongo umwe ikindi cya kabiri gishamikiyeho ntago wishyize mu murongo w'abantu bahigishwa uruhindu FPR inkotanyi nk'uko yabikoreye Sankara Karixti ubu ngubu uri mu maboko yayo nyine na Paul Rusesabagina na Herman bo muri RRM ntago waba urimo kwikurira amakara sinzi niba ari n'amakara yonyine gusa ku mpande ebyiri oya icya mbere ku mpungenge zawe ufite muri guverinoma biratandukanye na muvuma yacu nkuko nabikubwiye ubushize muvuma yacu irigenga ntabwo igendera ku mategeko ya government no kuvuga ngo ingamba twebwe dufite muri muvuma zacu zitandukanye n'ingamba za government icyo rwose tubanza tubyumvikaneho ariko ashobora kuvuga ati ndimo gukorana n'ubuntu umuntu burya muri we wibitsemo intwaro zo kuzandimbura cyangwa kuzajya kurimbura Paul Kagame nge nshaka kuzajya kumutsindisha amatora oya ahubwo arimo gukorana n'umuntu
ufite igitekerezo cy'uko mu Rwanda gukuraho ubutegetsi mu buryo bw'amatora FPR irimo kugenda ibunaniza ko aramutse abonye ubundi bushobozi nawe yakoresha n'uburyo bw'intwaro. Ibyo ni ibitekerezo bibiri bitandukanye. Nta bushobozi nibitseho uyu munsi bw'intwaro ntabwo mfite ariko ubifitemo umuntu uza mu migambi ugize ubushobozi wabikora. Ndifite ubushobozi rwose n'ejo mu gitondo nabikora kuko na FPR se yo igera gisirikare kiyoboye u Rwanda ntabwo ari gisirikare cyakuyeho ubutegetsi bwari buriho. Ibyo nta kintu bitwaye. Erega buriya ubwo kiranasubiza n'ikibazo cya kabiri. Wenda ntararangiza kuri icyo cya mbere. Ntekereza neza yuko guverinoma yacu uko mbizi guverinoma yowe na Padiri Nahimana nta nubwo irwanya abantu bafite intwaro kuko niba ubizi guverinoma muri guverinoma turebera dukorana n'abanyarwanda bose. Ubu ngubu sinumva wenda tuvuge nk'abantu ngo hari nk'urugero nk'abantu bo muri CNLD bavuze bati twifuza kuba twakorana namwe wenda tukaba twaharanira impinduka mukaza tukabiganiraho. Guverinoma ntabwo yavuga ngo hoshoshi nimugende ntituzaganira. Dufite uko twaganira tukaba dufite ibyo twabasaba nabo bakagira ibyo badusaba ariko nabo ni abanyarwanda bakwiriye kubona abo baganira nabo kugira ngo baganire uburyo igihugu cy'u Rwanda cyabuhutswe. Ubwo rero kuvuga ngo bafite intwaro cyangwa ntibazifite, igikuru ni ukumenya icyo bagiye kuzikoresha ni iki. Naho kuvuga ngo ntabwo umuntu yavugana nabo FPR se yo kwivugana nabo. Ubu se barwarakabije ntibayoboraga FDL ntibari mu Rwanda se. Ntabwo ibyo byatubuza rero kuvuga ko abanyarwanda bandi bafite intwaro n'abatari abantu bakeneye abo baganira uburyo igihugu cyacu cyabohozwa. Naho ku kibazo ikibazo cya kabiri cyo kuvuga ngo FPR ngo ndimo ndishyira muri danje, erega niko revolisimira. Ubwo byaba ari ibitambo bariya bose babaye ibitambo bya demokarasi, ibitambo by'impinduramatwara turimo guharanira mu gihugu cyacu. Ubwo nanjye bingezeho nkaba igitambo cyayo nta kundi. Ariko nanone aho kunigwa n'ijambo uzanigwe n'uri bwiye. Ntabwo ushobora gupfukiranwa mu gitekerezo cyawe cyiza wumva ufite cyabohora igihugu ngo ni uko ufite ubwoba bw'uko FPR ngo izagutwara. Ubwo ni nkaho wakwigumira mu rugo ntuhaguruke ngo ujye ahagaragara uharanire impinduka abanyarwanda bifuza. Ni ibintu nka bitatu nakubwiye, FPR nayo yateye igihugu izifite intwaro. Ikindi cya kabiri, FPR ivuga ko ijya gushaka amahoro mu bindi bihugu ikajyana intwaro, yaba muri Congo yaba hehe. Rero ntabwo bitangaje no mu rwego mpuzamahanga, ni nayo mpamvu ubona aho turi naho bagenzi bacu baba bari mu bihugu barimo nta ngorane bahahurira nazo, cyane cyane kuba FPR itsindagiraho ibyo bibazo ngo by'uko ngo bafite intwaro bashaka kwirwanya. None se Jean Paul Ntagara, icyo gitekerezo cyo kuvuga uti ntago mu murwi wacu muri iryo shyirahamwe, ni ukuvuga twebwe twita amashyaka, ariko ntago icyo kibazo cyo kuvuga ngo tubonye ubushobozi ntago twagisubiza inyuma ubushobozi bwo gushyiraho umutwe w'inyeshyamba zajya guhangana na Paul Kagame na FPR bakababwira ururimi bumva, icyo gitekerezo cyakujemo wowe n'abo muhuje uwo murwi mumaje kushinga cyangwa n'ubundi muri RNC ukomokamo? Burya nkunda gukora ibyo bintu kugira ngo nerekane yuko mufite racine, ni ukuvuga ufite ahantu ukomoka, inkomoko burya irakomeye. Jean Paul Ntagara, ntago icyo kibazo wenda muri RNC ntago cyari gihari, wenda mucitsemo ibice bamwe bavuga bati oya abandi yego, ni gishyashya kuri mwebwe muri iryo shyaka ryanyu ndeka nongere ndivuge neza MPRR inkundura, ni gishyashya cyangwa n'ubundi mubo mufatanyije mwari mukibitsemo muri RNC cyakuze gute? RNC mwari murimo yagitekezaga gute? Oya, ni gishya mfashe mwe muri iyi movement turi muri muvoma turimo, ni bishya kuko muri iyi muvoma turimo rega irimo n'abantu batari muri RNC, harimo n'abantu batari muri RNC ndetse batigeze bagera nko no mu mashyaka.
ku buryo rero harimo abantu bashya rwose twarokirise twaganiriye nabo bumva ibitekerezo byacu turatangirana baraza turakorana bivuga rero ngo tujya kugira iyi migambi hari ibitekerezo muba mwicaranye mukaganira nabo muri kumwe mukavuga muti ok ni byiza tugiye guharanira ubutegetsi mu Rwanda ariko tugiye kubuharanira dukoresheje ubuhe buryo ese tuzavuga gusa kuri radio ese tuzatanga amatangazo ese tuzajya mu Rwanda tujye kwiyandikisha nk'icyaka ese bizagenda bite habonetse se uko abafite intwaro bo bizagenda bite ibyo byose ni ibintu twaganiriyeho mu nama ntabwo ari igitekerezo cyaje gutyo gusa twabiga ganiriho turavuga tuti uko bimeze kose uyu munsi turi mu nzira y'amahoro turashaka ibiganiro na FPR kugira ngo turebe ko hari byakemuka turereka abanyarwanda ibibazo bafite kugira ngo turebe ko habaho revolution itamena amaraso kubera ko turimo turarwandisha intwaro dufite ariko igihe ubushobozi bwaboneka movement yacu iramutse iteye imbere ikagira ubushobozi ikagira logistique nabwo ntibyatubuza kuzana ku meza igitekerezo cyo kuvuga tuti twashyiraho natwe umutwe wo kugira ngo ubwire FPR ururimi yumva ibyo nabyo ntago twabishyize ku ruhande kubera ko muri MPLR twemera yuko n'abaharanira impinduka bafite intwaro n'abari abanyarwanda kandi bakwiriye kumva bakaganira bakaganiriswa ako se nubwo wenda uvuga uti ni igitekerezo cyacu ko bari abantu bafatwe muri Kongo kandi mwari mutarasenyuka nyine byaje nyuma mucikamo ibice ko nabo bageze ni Kigali ndetse n'ubu bari aba mudasino n'abandi bakavuga yuko bari imitwe y'abarwanyi ba RNC ngo watwumvisha nkanje cyangwa abandi banyarwanda batekereza bati Jean Paul arimo kuducenga muri RNC ahubwo icyo gitekerezo niho yakivomye nubwo agishakisha amikoro kugira ngo azashyireho umutwe wa gisirikare ntago bari abantu ubashyira he kandi wari muri RNC kandi wari mu bantu bakomeye mu buyobozi bwa RNC kandi bemeye yuko bari abasirikare ba RNC na P5 ariko mwujya gukurikirana ibiganiro byinshi by'abayobozi ba RNC ndetse n'umuvugizi wayo yabo wa mbere n'uwa kabiri bose ngira ngo bakubwiye ko bari abantu atari abasirikare babo barabihakana ariko se abanyiri ubwite bo barabyemeza murabitakanye se nawe urabitakanye ntabwo buriya biriya bintu bya ibyo bita imitwe Jean Paul n'ishaka ntabwo twatukumvise neza Jean Paul ntagara navugaga nti iriya bira bintu ibyo abantu bitwa umutwa gisirikare muri RNC ntabwo biba bifunguriwe abanyamuryango bose nta nubwo ubuzi amakuru yabyo niba banabifite niba batanabifite ni ibintu biba bifite ahantu bigirwa n'ubwiru ntabwo rwose abanyamuryango babazi ibyo ari byo babibona kuriya nk'uko natwe tubibona wowe ntabwo uri umunyamuryango usanzwe wari mu bayobozi nawe nta kintu wari uzi ni umuyobozi wo ku rwego rw'intara afite nabyumvaga urwego rw'intara ni ikintu gikomeye igihugu cyose cya Canada ni ikintu gikomeye vurema k'umuntu birebera hanze ariko iyo ugeze muri RNC ubona ko atari ikintu gikomeye ufashe uko banyirukanye iyo mba ndi umuntu ukomeye ntabwo baba baranyirukanye batanampaye n'ijambo ngo nisobanure uri umuntu ukomeye muri RNC bagufata bakakwirukana batagukoresheje n'inama ngo bakumve nawe bumve igitekerezo cyawe ni ikikwereka rero urwego baba bagufatamo ubu uyirimo ufite n'imyanya yitwa gukomeye ariko bimeze nk'ibyo muri FPR nta jambo ugira nta nubwo umenya ibikorerwa mu cyane cyane ibyo by'amabanga by'ingabo n'ibiki byose buriya na bariya wadomyeho urutoki mu bushize ba nayi bacondo ba nayigize iki bose buriya nabo nta kintu babazi kuri bira bintu ba mudasiru bakihano buriya buratekereza yuko mbega wenda uraza kumbwira nawo niba ufite icyo ubiziho buratekereza ko bari abantu bihanukiriye bakavuga ngo turi ingabo za RNC na FD inkingi
nta kuri kurimo koko akaba ari ibintu bafitire kugira ngo wenda babone babadohorera hari ikigali oya ntabwo navuze ko bari abantu atari ingabo za RNC ahubwo navuze yuko abayobozi ba RNC babihakana bakanabihisha abanyamuryango none se Mudasiru yaba yarageze hariya ati yaba yarageze iyo hari ate ngo kandi hari sina yihakana ntabwo ujya wumva ko ibihakana burundi ravuga ngo bariya ngo ni abantu babarwanashyaka nabo baharanira impinduka nabo ngo ni abanyamuryango kimwe n'abandi bose ngo ariko si twe twabatumye donc bidegajeho ikintu cya responsabilité baratinya kwemera responsabilité kubera ko nyine nawe urabyumva bemeye responsabilité hari ibibazo byinshi bahura nabyo niyo mpamvu babyidebarasa bakikuraho izo nshingano ariko ubundi mu byukuri bari abantu na babo kandi n'intambara zose ziriyo muri RNC ni ibyo ngibyo bapfa ariko mu rwego rwo kukwereka yuko abo banayigize ikina ba Jerome na ba Hakizimana Dr. Hakizimana akenshi baba batanabizi none se Rudasingwa ajya kwirukanwa yirukanwe avuga ngo iki yavugaga ko hari inama zibera mu muhezo zikaberaho yitaga imaka ko hari agatsiko k'abasirikare nubwo nawe ari umusirikare ariko bavuga ati agatsiko ariko we nubwo ari umusirikare n'umusirikare wa wundi udakarishye Dr. Théogène navugaga nti nubwo ari umusirikare n'umusirikare udakarishye yari umuganga mutubabarire ibintu byumvikana ni hari abantu bake babitegura bakabigeramo uruhare bya Neshua cyangwa bya Risisa abo bantu nibo babizi bitsinze cyangwa bitsinzwe abo bantu nibo babizi abandi bose n'ugukurikira none mu ishyaka ryawe rero mu ishyaka ryawe byo muzarwana inkundura nibura nimuramukamo birashoboka yuko muzabona mikoro n'ubu hari abadukurikiye wenda bashobora kugira gutya bakavuga ati natwe twarambiwe ubuhungiro abo bantu kuko niba ari abantu bafatika twabashakira abasore twabashakira na mikoro kugira ngo izo ngabo zijyeho ariko ari ingabo zifatika baramutse bagize nk'uwo bafata mu bawe dufate nk'urugero ntago biriho ariko wenda bishobora kuzabaho wowe na wakora nka RNC wahozemo cyangwa na wowe wakwemera ukavuga uti abo bantu nabanje mu nkoresha icyo mushaka ariko abo bantu ntubatererana tuzabiganiraho niba bafata ubwo uranga gufata responsibility nagira ngo nkubaze kiriya kintu uwo utubwiye yuko ari abo muri RNC koko ariko se nk'umuntu wari mu bayobozi nubwo wenda batabibabwiye wenda ukabimenya nyuma nibyo urimo kutwumvisha uratekereza yuko imiryango y'abari abantu n'abandi bapfuye rega burya tutajya tuvuga uratekereza ivumira kugahera ayangana iki RNC wabayemo ubu ngubu urimo kuvuga uti ejo nubwo ntari muri RNC ariko nshobora kwisuganya nanjye nkagira ingabo urumva bakohereza abana babo bazi aho ukomoka n'ukuntu abantu mwabanyemo mu buyobozi ukuntu bagiye bakora n'ukuntu bihakana abantu batanze amaraso kugeza ndetse bayameneye mu mashyamba hariya abandi bakaba bafatwa bugwate kuriya wowe wabasubiza iki nk'abo bantu abo bantu ikintu cya mbere nabwira ni ukwihangana ikindi cya kabiri ni ukubwira abo bayobozi bakora ibintu nk'ibyo ngibyo ko ibyo bintu baba barimo gukora barimo guhemukira abanyarwanda natwe tuba turi mu mpinduramatwara ko baba barimo kuduhemukira kuko nyine justement nk'uko ubivuze muri bimwe bituma ibyo bintu bitagenda neza harimo n'ibyo no kuba n'uyu munsi nyine nanjye ntashobora no gushyiraho n'uwo mutwe n'ibyo birimo kubera yuko bakubwira bati iyo mitwe yindi yashinzwe se yamaze iki gufata abantu reka nkubwire ngewe aho kugira ngo mbe nubwo namfite ubushobozi bungani aho kugira ngo mfate abantu mbajyanye mbitangwa ibitoki bidahiye cyangwa ibigori biteze by'imibeya bagerayo ukagenda ubabwira kujye kubaha akazi muri Congo warangiza ugasanga si akazi ni imitwe ya gisirikare nk'uko wabyivugira birutwa n'uko icyo gisirikare burundu cyavaho n'ikizigere kinabaho wowe ugatekereza izindi nzira z'urugamba ushobora kuba warwana narwo ushoboye rw'amagambo
naho kuvuga ngo urapolarize ko ufite igisirikare nyamara ari ukujya kwicisha abantu urega ubwo tuvuga bariya bari hariya ariko hari abandi nambe mudasiru bazakurikirana amateka yabo mudasiru mbere yuko agenda hari abandi yasize ashwanye nabo yasize mu mashyamba arenisi yakupiye amafaranga bakupira ubushobozi bakupira imibereho n'ubu baracyapfira muri ayo mashyamba barakirukanka imisozi yose abo bose nabandi ntibafite aho bakomoka nibajyanywe muri ayo mashyamba se bajya byitwa ko ngo bagiye guharanira impinduka ibyo rero ni ibintu bi kandi ibyo byose ni amakuru aza dusanga ni abantu ubwabo batwihamagarira bakatubwira batirega nubwo muri mu mpinduka muvuga ko Arenis yabirukanye ariko natwe turi hano mu mashyamba twatawe na Arenis kujya unyumvira abantu bitwa ngo bari mu mpindura amatwara twatawe na Arenis irimo idukupira ubushobozi bwose yari yatuzanye hano none turabebera turayura muri aya mashyamba twabaye impehe none rero Jean Paul Ntagara ndumva icyo kibazo cyo gufata nyine urwo ruhembe rw'umuheto noneho ntago ari intagara nyine mu ntagara naho babika amacumu hanyuma noneho imyambi bakayibika mu mutana ubwo rero ndizera yuko abo barwanyi bawe uvuga uti nishobora kugira ubushobozi uzareba nyine aho uzashyira izo ntagara hirya no hino n'imitana ukayigira myinshi kugira ngo bajye bayitwaza nyine hanyuma noneho ukabaha n'ingabo burya iyo tuvuze ingabo ni icyo bikingira nyine bagurasaho niba ugashyira ingabo imbere hanyuma noneho icumu ntiri guhinguranye ngo uhasibye ubuzima reka noneho se n'uwambukiranya kino kibazo dusa nkaho tunasoza nkubaze nti bimaje kugenda gutyo utunyuremo muri make yuko byagenze uko washinze ishyaka n'icyo rigamije tuzareba cyokora niba hari ibindi bishyashya uzanye bitandukanye na RNC bitandukanye na nzabashyira hamwe n'abandi mashyaka bose ndebe niba atari ibintu formule muba mufite gusa ni ukuvuga ibintu mwatekereje ariko n'ubundi nta kintu gifatika tuzanabirebera no mu bikorwa byanyu bya buri munsi byagenze gute rero noneho abo mwari mufatanyije ubundi ko hari umubitsi w'ishyaka RNC yo muri Canada byagenze gute noneho kugira ngo mutandukane iyo mutandukanye nk'umubitsi ni wowe wari ufite signature ahari ngira ngo n'abandi babiri cyangwa batatu ntago nzi ukuntu iwanyu byari bimeze byagenze gute kugira ngo noneho umutungo mwari mufite kuko icyo twashoboye gukurikira nuko mwari mwaranze yuko muwuha RNC muvuga turigenga mwabyifashemo mute mwebwe abari abasangirangendo bagiye mu runana namwe mu nkundura mwarawugabanye uwo mutungo mwawuhaye RNC mwawufashishije abantu bagowe byagenze gute icyo ni ikibazo cyiza kuko nacyo gikunda kugaruka kenshi cyane cyane kikabazwa n'abantu nabo bakabariza aho nakwita mu miheno nta n'umwe ushobora kuza ku mugaragaro nasabye kenshi ko abantu baza ku mugaragaro tukabiganiraho ariko noneho ngenda kibajije rero ni ukuri kuri dusasa inzobe yego urakoze kukibaza jistoma niho naganishaga urakoze kukibaza ishatse kugisubiza nagisubiza mu buryo bubiri ubwa mbere bamwe baravuga bati tuzanamujyana mu nkiko abandi bati ubwo navuga ni nategereza inkiko icyo zizadesida ariko ntabwo ari cyo ndibusubize ndabugisubiza ku buryo bwa kabiri kugira ngo wenda nabo badashaka kugaragara ngo bakibaze babyumvireho abo bavuga bazakujyana mu nkiko niba ari abasangira ingendo mwari muri hamwe yego cyangwa ni RNC iriya y'imaka kwa Kayumba Nyamwasa oya na bamwe naba burya rigima kabagira amashami na amashami yabo mu bo dukorana banagize n'uruhare mu kugira ngo twirukanwe abo rero nibo bakomeza kuzamura ayo majwi babaza bati amafaranga wari ubitse yagiye he icya mbere nyine nuko amafaranga nari nyabitse nyabikanye na coordinateur donc nitwe dufite uburenganzira
ku mutungo mu ntara, haba kwakira no kubika no kusohora no kusohora. Njyewe rero by'umwihariko akaba ari njye wakiraga ayo mafaranga. Nuko rero mu gihe cyo guhagarikwa, mu gihe cyo guhagarikwa hari amafaranga yari ari muri kesi, ari nayo twapfuye nyine, kuko amafaranga ubundi y'imisanzu ntabwo abikwa, ahita atangwa, ahita yoherezwa muri RNC. Umubwiye muri make y'imikorere y'intara, amafaranga y'imisanzu murayakira, hakabaho n'amafaranga aba ataraye imisanzu. Muri ayo mafaranga ataraye imisanzu ni amafaranga agenda ava mu bintu bimwe na bimwe RNC ishobora kuba yakora. Par exemple, ashobora kuba ari nka fundraising, ashobora kuba ari nk'ibyangombwa, wenda umuntu waje gusaba serivisi bakamuca amafaranga y'iyo serivisi. Ayo ni amafaranga abikwa, akaba ari amafaranga bategereje kuzafa. Buretse gatoya, umuntu waje gusaba ibyangombwa bakamuca amafaranga, bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko tuvuge umuntu tuvuge ukeneye icyangombwa cyo kujya nko kuburana, tuvuge nko muri guverinoma, tuvuge nk'umuntu wenda akaza ati nkeneye serivisi runaka, icyo gihe akavuga nkeneye yuko attestation yuko nari umuyoboke wa RNC, nibyo ngibyo, ko nari umuyoboke wa RNC, akaba wenda ari umuntu waje ariko mbo rimwe na rimwe bakamutegeka kuzana ikintu cyemeza ko yari umuyoboke wa RNC. Icyo gihe rero ajya muri RNC, twebwe rero yaje yatwitabaje, icya mbere dukora ni ukumubwira ko nyine agomba kuba amaze amezi atandatu tumunsi. Muri ayo mezi atandatu rero bakamubarira imisanzu yagomba gutanga kugira ngo ahabwe carte y'umunyamuryango, kugira ngo ahabwe donc serivisi zose zihabwa buri munyamuryango, no kugira ngo bamwarojistire nk'umunyamuryango wa RNC. Icyo gihe rero ayo mafaranga iyo bayamubaruriye niyo bumvikana uko ayatanga, iyo yafite ayatangira rimwe, iyo ntayo cyangwa par tranche, ni ukuvuga agenda yatanga gahoro gahoro. Ibyo ngibyo nibyo twakwita rero les emoluments. C'est ça. Ni leta muri leta mukora RNC yakoraga leta nko muri leta nyine, umuntu yaza gutyo akavuga ati nari umuyoboke wa RNC, niyo yaza wenda afite ikarita ariko atarigeze yishyura amafaranga y'imisanzu yose yaramazemo imyaka, bakavuga bati kugira ngo tuguhe icyo cyangombwa ujye mu buyobozi ubu n'ubwa bw'ibihugu utuyemo n'iki byose, ugomba byanze bikunze kwemera yuko uzishyura aya mafaranga. Voilà, niko bimeze na ubwo nyine niho abanyamuryango akenshi bafatirwa, cyane cyane ko aho harimo na pari ya verite, abenshi hari n'igihe abaje kwaka n'icyo cyangombwa wamara no kukimuha agahita yigendera, ntumuzongere no kumubona mu ishyaka. So rero haba harimo no kuvuga tuti byari byo byose byibura n'aya mezi atandatu yemerewe yanditswe muri statiko, kugira ngo umuntu abe ari umunyamuryango abashe kuba yahatanira mu matora, ashobore kuba ari umunyamuryango abantu bizeye, rikaba ariyo tumwaka kugira ngo ayatange. Ibyo byo nawe yanabyumva, amafaranga ni menshi. Oya, ntabwo ari menshi bitewe na serivisi muba mugiye no kumuha, bitewe na serivisi. Ariko Jean Paul Ntagara, nakurikiranye ibyanyu byo muri RNC gake wenda ibihugu bigiye bitandukanye, ariko nk'ibihugu nzi hari ibihugu nzi bimwe za Denmark, Ubufaransa, Ubuswisi ntacyo mbiziho. Amafaranga make y'abatanga buri kwezi ni 50, amayero 50 ni menshi. Ni menshi, ahubwo twebwe hano muri Canada byari bigeze ku ijana, amadolari ijana. Urumva rero noneho ijana amezi atandatu ni ugomba gutanga amayero urumva 600. Nibyo rwose. Urumva rero RNC irakama ikongera igakamisha ndetse igafata n'amarindiro.
Uwoya harimo harimo gukabya byo harimo kuba wenda abantu bakabiriza bakabaca amafaranga ariko bitewe n'uko abanyarwanda bitwara nabo muri ibi bintu by'urugamba mbye mba mbona ahubwo baba batana bakabirije cyane kuko harimo abantu maroniti nabo nyine nk'uko nari kubwiye baza bagahabwa izo serivisi bakigendera cyangwa bamwe bakabagiye kuko harimo n'ikindi cyo kubasha kumezira ngo ese uyu muntu ni intore cyangwa si intore hari abaza baje kuneka akaza akamubwira uti dukeneye ati nkeneye icyangombwa yarangiza akajya kuki kwirwa kibungana ngo dore bampaye icyangombwa kandi ntari n'umunyamuryango ibyo rero bituma twebwe tuba dufite preuve yerekana ko uwo muntu yishyuye serivisi zose z'umunyamuryango ku buryo utabura kuvuga yuko yabivugaho batubaza hose twakwerekana ko uwo muntu nyine yari umunyamuryango ntago byoroshye ntago byoroshye ndumva yuko n'amafaranga menshi n'amafaranga menshi burya bya bintu twajyaga dukinisha tukagira ngo nta kirimo ariko harimo agafaranga akabona kandi burya imaka nabyumvise none impamvu baharwanira nabyumvise nabyumvise noneho rero tugarike ku gitekerezo rero cyawe wari urimo gusobanura naguciye mu ijambo oya ntacyo byuzuzanyaga nyine ubwo nasobanuraga ahantu nka habiri cyangwa hatatu amafaranga ashobora kuva ububitsi ni ukuvuga rero twebwe mu rwego rwacu rwa Canada twari dufite imisanzu ya buri kwezi igomba kuva iwacu ubundi byari itegeko nuko tutagombaga kujya munsi y'ibihumbi bitatu by'amadolari ni ukuvuga ko buri kwezi tugomba kohereza ibihumbi bitatu imaka imaka ndumva mu bikorwa bya redi se twaherezaga niba imaka ariko niho yajyaga bo ubwo rero ni ukuvuga ko ngiyewe bampagarika ayo mafaranga kuva mu bihumbi bibiri na cumi na kane ntangira kuba umubitsi w'akarere nkazamuka nkaza kuba umubitsi w'intara ngewe narayoherezaga buri gihe narayoherezaga ntabwo nasibaga n'ukwezi yewe no mu kwezi kwa munani bampagarikiyemo ku itariki ya mirongo itatu nari maze kuyohereza ni ukuvuga ngo amafaranga nari nsigaranye yari ayo ya kese ari ayo yo nagusobanuriye ayo ni nayo twapfuye kuko ku itariki ya mbere Minani wari umubitsi mukuru weguye yaje kunyandikira abicishije kuri koordinateri ko ngomba gufata mwo ibindi bihumbi bitatu muri ayo mafaranga kuko twari tugejejemo ibihumbi ngira ngo bigeze kuri bitanu ko ngomba gufatamwo ayo mafaranga nkayoherereza Serge kuri radio itakuka noneho njyewe mbaza koordinateri ndamubaza ntese ko ari wowe dusinyana aya mafaranga kuzi ko ari amafaranga ya cotisation kandi uburyo atari amafaranga ya cotisation kandi uburyo asohoka bikaba bifite amategeko abigenga ndayasohora nte arambwira ati iyo umubitsi mukuru yavuze aba yavuze ngomba kuburana ndamubwira ntabwo bishoboka kuko icya mbere Serije na radiyo itahuka baba muri Amerika muri Amerika naho ndumva bafite amafaranga batanga atari munsi y'ibihumbi bitatu cyangwa bine by'amadolari ntibafate kuri iyo misanzu yo muri Amerika bayitanga kubera iki Canada ari twe tugomba kwishyurira radiyo itahuka niba ifite ibibazo ni naho havuyemo ibibazo bikomeye nagiranye na Serge kugeza n'uyu munsi kuko bagiye wowe na Jean Paul mugenzi wawe turashimye ko nanze gutanga amafaranga yo kujya kuri radiyo kumwishyura ubwo barambwira bati ayo mafaranga ufite nayihuriro ugomba kuyatanga nabwo yagiye rwose maze imyaka irenga irindwi nyohereza nta kibazo nagize ndetse nanjye ubwanjye no mu rugo rwanjye turakotiza ntabwo mwambwira ngo ikibazo hari ikibazo ufite cy'amafaranga nta faranga na rimwe nari nacisha ku ruhande ngo muvuge ko ndi umuntu ucunga nabi umutungo ariko ngomba ibisobanuro none rero nimureke duteranye inama komite executive niyo isohora aya mafaranga ni ku itegeko ribivuga muri stati yacu
iyo komite executive rero ntiyabayeho, niyo barwanyije, niyo banze kwibaho kugeza aho batwirukaniye twese n'abagize iyo komite executive, bamwe muri twebwe tutari twishimiye icyo kintu cyo kuvuga ngo dufate ya mafaranga tuyohereze. Ubwo rero uko byagenze nyuma, ayo mafaranga hari ayo nsigaranye, ariko hari n'andi yagiye atwarwa muri ubwo buryo. Bikwereka ko njyewe no mu byo nkora byose njyewe ndi fair, usibye ko mbona ibyo kumvikana n'abantu ntacyo biba bibabwiye. Dufashe muri ibyo 500 nari nsigaranye, hari umuntu umwe nk'uko twabibaze haruguru wari waratanze igice cy'amadolari ye 500. Koordinateri aranyandikira aravuga ati sinzamusinyira cya cyangombwa twavuze haruguru, kubera yuko ayo mafaranga wanze kuyaduha. Ibwira uwo muntu arambwira ati ubuse mbigenze nte ko amafaranga utayohereje none bakabanze kunsinyira. Ndamubwira nti wowe bumubwire koordinateri abyandike ko yanze kugusinyira kubera ayo mafaranga ngiwe ndayaguha ugende uyamuhe agusinyire. Uko byagenze urayamuha aragenda, babona kumusinyira bamuha n'icyangombwa. Bamuha icyangombwa muri RNC isanzwe nyine, kuko mwebwe mwari mwagiye muri resistance. Noneho hari n'andi mafaranga bivuga ko buriya yaje kwakwa yakwa na komisiri wo muri RNC, nawe abisabwe yambwiye ko yabisabwe na Kayumba. Muri misiyo zihutirwa zakumbaga gukorwa za RNC, ariko bitagomba kubwirwa abanyamuryango bandi ba RNC. Mubaza preve, mubaza ibintu byose, anyereka amatike. Nyuma yaje kunyereka amatike y'ingendo yagombaga gukora na misiyo. Uwo mukomiseri we ntabwo ndi bumuvuge kubera ko ushaka kumugiraho ingaruka, ariko preve zirahari. Urayatanga? Ndayatanga amadolari 100. Kuki abagomba kuza ariwo bagomba kuyabaza Canada, mbega batayabaza France, batayabaza Denmark, batayabaza Belgique n'ahandi? Nicyo kibazo udashobora kumva. Donc ni nacyo nanjye nababwiraga, urumva justement bibaje ikibazo nanjye nibaza kuki burigiye muza hano. Iyi Canada rero kubera ko ariyo ishobora kuba yari ifite ubushobozi bwinshi inatanga n'amafaranga, ifite n'aba bantu nakubwiye bakorera imaka ku buryo bikundwa kaza cyane, akaba ariho hari abantu basohora amafaranga menshi. Nitwibwe twahoraga turi ikigega kiri full cyuzuye kitajya kibura amafaranga. Urumva twatanze 300,000 nsigaranye ndi mafaranga ageze mu 500,000, ni ukuvuga ko twe dufite ikigega kiri muri hafi 800,000 by'amadolari. Ayo mafaranga rero nta handi hantu bafite izindi ntara zose zarasuruye, nta mafaranga, nta misanzu, ntaki habaga hari. Niko bimeze. Iyo nkubwira nuko, none se niba muri Amerika baraburaga 300,000 byo guha Serije tukarinda dukururana mpaka banyirukanye, utekereza ko hari ahandi bari bafite amafaranga? Nitwe twari tuyafite kuva noneho n'ikibazo cya Ben. Bashobora kuba bari bayafite, mwebwe mukaba mwari abantu flexible, muri abantu boroshye kugira ngo babavaneho ayo bashaka. Bari kontra, ahubwo baturigaga ko twebwe turi abantu, ko njyewe Pluto ndi umuntu utari uri rigid cyane muri ibyo bintu byo gusohora amafaranga, ku buryo banavuga ngo ariko ubwo bubasha bukura hehe bwo kutubaza ibibazo. Ko buri gihe cyose iyo bajyaga gusohora amafaranga nababazaga hagiye n'uwo bagiye kuyaha, niko bigenda n'ubundi. Hari nayo nigeze guhagarika rwose, agiye kugira Uganda nayahagarika, nabyo bimviramo intambara zitoroshye, ariko ndayahagarika barayahindura bayohereza hano. Ibyo rero bikankurura intambara, ahubwo yo kuvuga bati mwebwe wowe ubwo bubasha ubukura he? Cye nkabwe ariko njye ntabwo ndi icyuma bakuramo amafaranga, nacyo kikubaza kote. Niba mwarambikije amafaranga, abanyamuryango barayampaye kugira ngo mumpe ibisobanuro by'ayo mafaranga mu gihe ngiye kuyasohora, nanjye mbona uko nzajya ntanga raporo. Ubwo rero ayo mafaranga 200,000 nayo yaragiye kandi afitiwe preve, afitiwe n'ibimenyetso. Ni ukuvuga ngo muri bya 500,000 nanjye nsigaranye, urumva ko hasigaye nk'2,500. Ayo ngayo niyo ukwemo ya nayo 500,000 nyine natanze kwa wamu.
hari nundi nahaye ijana na we wari wararitanze ubwo naryo ribaze n'ibihumbi 2500 tumaze gusohora muri ayo mafaranga rero ibihumbi 2500 cyangwa ibihumbi 2400 yabasigaye imibare sinyifite neza nta kibazo icyo dushaka kumenya no kuvuga ngo bihagaze gute harayo wibitseho wenda igihe kigenze neza bashobora kubabwira ati muze tujye mu mibare hanyuma tugabane ikitabloma mbere ki repreve bimeze gute niho dushaka cyo kugira aho ngaho niho aho niho niho nshaka kugira no kuvuga ngo njyewe no muri uko guharana kugira ngo tujye muri reforme nicyo kibazo twagombaga kukiganiraho babwire ndi dore tujye mu mibare usibye ibimvugiye hano kuri radio tujye mu mibare yabo twari dusanzwe dukorana murebe amafaranga nasohoye n'ayasigaye muri case noneho ayo mbagomba muyatware ariko namwe mumenye aha amakosa yabaye mumenye ikibazo aho cyabaye kuko mwebwe muranshinja kudabaha amafaranga mukanabinyirukanira ariko nanjye mfite ibisobanuro mba icya kabiri ufite ibisobanuro cyangwa ufite n'ibimenyetso n'ibimenyetso kuko burya nge ntago nakoze muri banki ariko nigeze kuba entanda d'inecole secondaire no kuvuga nigeze kuba umucungamari w'amafaranga y'ikigo cy'ishuri nibura nk'imyaka ibiri nta kantu nakamwe niyo ari isantimi imwe bagomba kunsinyira nkasigaza nako kamenyetso niyo mpamvu nanjye wa muntu nakubwiye waje kumbwira ko coordinateur anze kumusinyira amubwira igihe umbwira guha inyandiko igaragaza ko yayakwimye kandi inyandiko yarayimuhaye amafaranga arayabona ni ukuvuga rero ni ukuvuga ngo ibimenyetso birahari ikibura nuko bo batera intambwe habuze n'umuntu unyandikira ofisiyero cyangwa ngo wenda namamagara avuga ati ngwino twicarane tubare aby'aya amafaranga turukonese twibwe amakosa twakoze mu kuguhagarika no kukugerekaho ko wayimanya amafaranga natwe uduhe ayo utugomba ibyo ni ibintu byoroshye buri muntu wese yabikora ariko aho kugira ngo babikore aho kugira ngo babikore baramfata bakajya birirwa baburagiza hirya no hino ngo wowe wibye amafaranga ngo wowe wanze gusohora wagundiriye amafaranga y'ihuriro icya gatatu kigeretse hejuru ya byose wibuke ko ibyo bintu hari abandi bantu babizize si njye njyenyine mfite bamwe mu bakomiseri twari turi kumwe muri iyo komite egizekitifu nabo birukanywe twirukananywe bababaziza yuko ngo banshyigikiye muri Canada turabizi muri Canada abo rero nabo ni victime w'icyo kibazo nyamara abo ngabo birukanye muri kumwe mu ishyaka ryawe inkundura ntabwo turi kumwe ntabwo turi kumwe bari mu runana bari mu runana ariko byibuze bo mufitanye nk'ibyo bintu iyo mibare mushobora kongera kujya hamwe mukayikora neza rwose mwisanzuye abo bose ibyo bice byose byaba bishaka kugira ngo bideside utwo dufaranga dusigaye byaba ari 5 yaba ari 20 yaba ari iki byose icyo bayakoresha mwabamurikira rwose nabo bo muri areniste basigaye abakomiseri twari turi kumwe muri komite egizekitifu twari abantu bageze ku 8 ngira ngo bane ngira ngo nibo basigayeyo abandi bane turagenda abo bose twari muri komite egizekitifu abo bose bane basigaye natwe turi hano ibyo bintu hari n'igihe yewe byigeze kugera aho ngaho njye umujinyu nyinshi ndavugana ariko uwabuhiririza aya mafaranga yabo bagenzi banjye twari turi kumwe abo twirukanwa baravuga bati Jean Paul aya mafaranga twarayazize baratwirukananye reka kuyabaha ibi bintu bizabanze bisobanuke kuko niba ari cyo kintu twazize nashaka azagende agume muri konti bo wo kuyafata ngo uyohereze komusa nkaho ikibazo gikemutse okay ndabyumva amafaranga ndayagumana bivuga yuko ngo n'uyu munsi ayo yagiye asigara aracyari muri konti ategereje ko ibintu bisobanuka njye naravugaga nti niba banabijyanaga no muri izo nkiko niba banafite uburenganzira kugira ngo nibyo bintu bisobanuka urumva amafaranga 2500 nibishaka be 3 cyangwa 4 niyo byaba 10 cyangwa 100 niyo byaba 10 ngira ngo njye uvugira
maze imyaka 7 muri RNC sibyo buri kwezi mu rugo rwanje hasohoka utabariyemo ayo mafaranga nakubwiraga ibihu ya fundraising aba mu byiciro bitandukanye buri kwezi dusohora amadorari atari munsi y'ijana twatangaga ku misanzu bara ni mu myaka 7 n'amezi angahe ufashe imyaka 5 n'amezi 60 kuba n'amadorari 100 ni ibihumbi 600 hari ubwo ngiye ngiye kubishyuza ko yakobanye shuye banyirukanye bakanyirukana mu byo budakurikije amategeko nge banyishyura ngahe niba nararaniraga koze yo kuvuga ngo tubohore urwanda bakayinkuramo kandi naratangaga ubushobozi bagombye no kusubiza umutungo wanjye ariko nge sinyumubishyuza niki kwereka rero ngiye ko nta busambo mfite bwo kuvuga ngo nsigarane nayo mafaranga yabo ibihumbi bingahe ahubwo ni ngiye watakarije ubwo sinabaze izo fundraising za ntago wabaze n'imyanya wataye yo gufata imodoka uko ugiye kureba gutya ugiye gusansibiriza n'iki byose ibyo byose sinabibaze niki kwereka rero ngo umuntu uri coward ni ushaka gutekereza ngo Jean Paul ngo yatwaye ngo ibihumbi 3 cyangwa ibihumbi bingahe bya RNC ngo arabyifunga ngo yanga kubisohora umaze imyaka 7 please wohereza ibihumbi 3 buri kwezi na ukotiza harimo na yawe ubwo rero komeza ibyo bikwereka yuko ba bantu ntago bagamije igitekerezo cyo kugira ngo bubake njye nakomeje kubihorera ndakomeza barakomeza baravuga ndavuga nti kugeza igihe byabaye byiza ko iki kibazo kibaza nta wundi wari warakakimbajije franchement nta muntu bigeze ampamagara ngo avuga ati twicare Jean Paul dore ko ibibazo byagenze twa harimo amakosa harako byagenze tubare noneho turukonese tugukorera inyandiko yuko nta kibazo dufitanye uduhe natwe ayo mafaranga yacu yasigaye yadukada bakomeza ahubwo bazinguka bakabivuga mu matamatama ni matamatama bareba umuntu wundi babyandika kuri za Facebook abanyoherereza za message za menace nkizo nakubwira ngo bazajya kundega nkababwira ni rwose inkoko niyo ngoma umunyamategeko abanyamategeko mu kuzakoresha ntabwo ari mwe muzi abanyamategeko bonyine muzareke twicare tubiburana ariko mba mbizi ko ibyo ngibyo ariko Jean Paul ntagara ndumva ikibazo kirakomeye iyo haje mu Rumiya ngo rwamize umwana w'Imana niko papa yajyaga ambwira ati ujye witondera Rumiya ugiye urumva yuko bibaye birebire abantu aho kugira ngo batinyuke bavuge bati ntago tukiri hamwe ariko hari umutungo twari dusangiye turawugabana gute niba tutemeye no kugabana wenda bitunaniye wenda hari amasezerano yabagaho ibyo bita kontra bakavuga bati yabantu baseshe wenda tuvuge RNC muri Canada tuvuge irasheshwe bati umutungo uhabwa abantu batifite cyangwa les actions humanitaires donc nuvuga abantu bibikorwa byita ku bantu bigira gute ibyo ngibyo ntibatinyuke ngo mwicare hamwe mu bigeho impaka murebe uko icyo mwakora ahubwo bikavuga mu matamatama ni ikibazo gikomeye kandi mu muryango nyarwanda icyo kintu ntago batinyuka kugitobora ngo bakivuge ndagushimiye yuko ukitubwiyeho nabo bantu bakinyura ku ruhande nyine bazaze noneho ntago ari byiza yuko babijya muri za Twitter cyangwa n'ahandi wenda bazaze tubaha ikiganiro muganire murebe uburyo cyangwa se ntagati yanyu bahamagare abo bantu bo muri RNC abantu bo mu runana mwicare hamwe mujye muti twadufite umutungo ungana gute buri muntu yakoze akaza kanaga dore umuntu yakoze yatanze cotisation dore iki byose aya mafaranga niba tutayemeranyaho tuyagenere bandi ndagira ngo rero nkushimire yuko icyo kibazo ukivuze rwose witaruye njyewe nakivuze nta muntu wakimbwiye ariko nagitekereje nkavuga nti byagenze gute bimeze gute ariko ntago byambuza kukubaza ngo Jean Paul nkawe Jean Paul Ntagara kwashinze ishyaka hano ukaba aratandukanye na RNC ukaba muri urunana baraguheje n'igikundi cyawe wowe kubgawe urumva utwo dufaranga reka ntutu dufaranga kuko ndumva ari ntago ari menshi bya byose n'udufaranga utwo dufaranga dusigaye kuri wowe urumva
nk'abantu mwari muri kumwe ntago mvuga wowe wenyine gusa mwigeze mutekerezaho kuko wambwiye ko harimo abantu bari muri arense n'abandi batari muri arense abo mwari muhuje muri arense mwabitekerejeho iki yuko baramutse babatehejeje mwabaharira cyangwa se mwapasura mukavuga ngo muti nubundi natwe twatangaga imisanzu tugabane iki tablomo mubitekerezaho iki twembe ikintu tubitekerezaho nta nubwo turangamiye ku mafaranga cyane ni question d'honneur yo kuvuga ngo aya mafaranga twarayazize ariko mu kuyazira no kuyatwirukanana aba bantu babigize urwitwazo rwo kutwirukanira aya mafaranga ngo kuko twateranyije inama ituma amafaranga adasohoka turagira ngo abo bantu bazi ibyo bintu tubiganireho nta nubwo urabona ko ibyo twavugaga mbere tukibiharanira twavugaga tuti wenda byanatubera n'urwego rwo kugira ngo twicarane nabo turebe n'ibibazo byabaye tube twanasubira muri RNC turebe uburyo ibibazo twabikemura ubwo rero ntibikibayeho ibya RNC kuko urabona yuko amazi kurenga inkombe buri wese yashinze ibye nabo bafite ibyabo icyo gihe tukiri kumwe abo twirukananywe bo icyo bavugaga n'icyo twese twavugaga twaravugaga tuti baramutse baje tukicarana bakemera bakarukonesa ko ibi bintu bavuga batujijije atari byo amafaranga twayabaha ntago n'ubundi aba yarasohotse kugira ngo azajye gukora akazi ka RNC ariko mu gihe bazumva ko tuzategereza hari igihe bizagira iherezo twebwe tukerekana yuko ayo mafaranga agomba gufashishwa abandi bantu bakora ibikorwa bimwe n'ibya RNC nk'uko sitati bivuga aba bari muri kozi ziharanira impinduka abo ngabo nibo bakorerwa raporo uko amafaranga yagiye asohoka n'uko yagiye agira agahabwa abo ngabo ariko njyewe iyo mesaje nziza nahabo bo muri RNC nuko amafaranga aracyahari ntaharajya kuko nakubwiye imibare yagiye akurwamo ibimenyetso cyangwa se ibintuza preve zirahari ubwo ibindi ni umupira uri mu kibuga cyabo niba wumva bakeneye kuko ayo mafaranga bakaba bashaka kuyakoresha bazaduhamagare nk'uko twicaranaga mu nama yacu ni nta nubwo bikeneye abayobozi bo hejuru inama yacu y'abantu ya Canada gusa noneho ya Canada rwose twicare nka Canada mbahe n'inzira wenda niyo baranayibuze mbahe inzira twicare baduhamagare kuko twari abantu umunani bavuge bati ikibazo kigiye kwigwaho uyu munsi ni ikibazo cy'amafaranga bakorere raporo hanyuma barokonese ko nta kosa twakoze ibyo twakoze twabikoze dukurikije sitati zacu tubikorere inyandiko ubundi tubahe diferanse ibyo nibidakorwa amafaranga tuzayaha abandi bakora akazi nk'ako bakora ntago ndumva nta kindi kintu naretse Jean Paul nari ngiye kuvuga ngo muzayame kuko ndumva nanjye nkora nk'ibyo birimo mumwe mu ngingo mwaharaniraga n'uwo muharanira nubwo mwacitsemo ibice yo ubwisanzure mu bitekerezo muzagerageze mu yadukwirakwize twebwe guhanira ubwisanzure mu bitekerezo inama ni ibidesida rwose nta ariko uzatuvuganire cyane rwose none Jean Paul rero ntagarareka dusoze n'ukuri kukuri nagushimiye ndongenda gushimiye yuko wavuze wisanzuye twavuze twisanzuye none uyu mwaka w'2021 ko wabonye uko watangiye twabonye byose twagiye mu mizi uko mwatandukanye uko mwashinze ishyaka inkundura uko mwashinze ikamba radikamba ibisobanuro byose twabibonye none urabona noneho n'uko ikibuga cya politike gihagaze mu Rwanda ndetse no mu mahanga muri diaspora ishyaka ryanyu iyo nkundura murashaka kwikina gute murakina mwenyine murajyana abandi bo mu mahanga mu manukana inkundura mujye kuvanamo FPR inkotanyi iri mu Rwanda n'ubundi kwigifite ibirindiro tumaze kubona no mwaka ukuntu watangiye n'ukuntu biriza abantu mu ngo n'ukuntu nta kintu nta kudohora ntaki mwaka w'2021 umeze gute ku nkundura ishyaka ryanyu mwashinze murakoze cyane ikintu cya mbere navuga ni uko ukuyeho icyorezo cya covid
ariko ibindi ku rugamba rwo guharanira impinduka mu rwego general cyangwa mu rwego rusangi hariho insinzi ikomeye cyane abanyarwanda. Ikintu cya mbere twakwishimira nuko abanyarwanda muri uyu mwaka w'2021 batangiye gusobanukirwa n'ibyo twakomeje kubabwira kuva kera. Twakomeje kubabwira ku butegetsi bwa FPR ari ubutegetsi bubereyeho kubakandamiza, ko bakwiriye kuba aribo ba mbere bahaguruka tukabona kubafasha, yewe n'ibindi bihugu bikabafasha. Ubu rero tugenda twumva abanyarwanda hirya no hino mu gihugu, yaba amaradiyo yigenga, yaba abantu ku giti cyabo, yaba abantu barengana, bya bindi abantu barenganwaga bagakubitwa mfunira bagaceceka, ubu ngubu bitangiye, umuco utangiye gucika, abantu batangiye kuvuga ibibazo byabo, abantu batangiye kwerekana ababateza ibibazo. Icyo ni ikintu twakwishimira. Iyo rero ni momentum tudashobora gutakaza nk'abantu bari mu rugamba, by'umwihariko twebwe muri RRPM Nkundura. Twebwe twemera neza yuko u Rwanda rudashobora kubohorwa tudafite abantu bari mu gihugu batwiyumvamo. Ni muri urwo rwego twebwe twumva ko ntuza yacu, urushundura rwacu tugiye kunaga kugira ngo turwerekeze mu Rwanda, aho abanyarwanda benshi bari cyangwa se hafi y'u Rwanda mu karere ka, kugira ngo impinduka duharanira zibe impinduka koko z'abanyarwanda, zitari izanjye uri muri Canada cyangwa undi uri mu Swisi cyangwa uri muri Amerika. Twifuza ko habaho impinduka ivuye mu banyarwanda, kandi abanyarwanda barabitangiye. Niho rero tugiye kuganisha. Ikindi ni uko mu mategeko yacu atugenga twemera ko tugomba gukorana na buri wese uri mu mpinduramatwara, wese ubyifuza, yaba abo dufitanye ibibazo byihariye ku giti cyacu, yaba abo tutabifitanye. Abo rero turifuza kwigirana nabo tukicarana. Ubu hari za proposal nyinshi turimo gutekerezaho. Hari kuba urugero nakubwira, hari bridge ihamagarira amashyaka yose, iteme raditeme ariko iteme ushobora kuzahura raditeme se ntuzi ko bayihakinze bayitwaye, baranayitwaye, nicyo kibazo. Wenda wavuga urunana rwo nta kibazo rwose, twaganira tukicara tukaganira uburyo twa hanyuma n'iteme rya Ndagijimana Jean Marie Vianney ambassadeur na Charlotte mukicara mukaganira. Ikiraro cyo ntabwo byoroshye, ariko buriya iyo bavuze ikiraro n'iteme byose ni bimwe. Ni bimwe, nuko ubwo nashaka kubitandukanya n'iteme rya radio ya Turayishimye na bagenzi. Nashaka kubitandukanya nk'abyita ikiraro, kuko bivuze uti iteme abantu bahita bumva radio iteme, kuko yo ni specificoma iteme. Hanyuma bariya rero nabo ikiraro cyangwa iteme nk'uko ubyita bo biraguye cyane, kubera yuko imikorere yabo nk'uko nabikubwiye ubushize itandukanye n'uko tubyumva. Twebwe twumva ko amashyaka agiye ku ruhande agakora koalisiyo yayo, societe civile igakora koalisiyo yayo, abanyamakuru bagakora koalisiyo yabo, abigenga bakaguma ari abigenga, wenda nyuma akaba aribwo bazatekereza ko bashyiraho ikintu kibahuza, abaderege babo bakabahuza. Ibyo twe muri RRPM twumva ari byo byakora, ari nabyo byafasha, ndetse twe twateguye n'umushinga twageza kuri bridge kugira ngo tubereke yuko kuba barimo gukorera hamwe nka societe civile ifatanye n'amashyaka ari ibintu bigoranye, kuko muri principe ikamubwira muri principe bwana Semana nuko societe civile buryo ubundi akenshi ibereyeho gukebura abanyamashyaka na za guverinoma bakoreramo iyo bari mu gihugu, kubakebura bababwira bati ibyo mwasezeranyije abaturage nibi, kuki mutabikora, hariya dura barengana, kuki mutabikora. Biragoye rero ku muntu uri muri bridge, ari muri societe civile, kuzajya gucarenjinga ishyaka nka RNC cyangwa bridge muri rusange, kuko buriya societe civile igomba nayo gusubira inyuma ikavuga iti ariko bridge ikora iti. Rero abanyamashyaka bishyize hamwe bagakora ihuriro ryabo, hanyuma societe civile nayo ikubaka societe civile yayo, niba abanyarwanda badusaba gukorera hamwe, noneho izo ntumwa z'abo bantu akaba arizo zizajya zikora conseil de concertation, aho bazajya bahurira bakaganira ibyo byakora, ibyo byanatungana natwe twa participate. Ariko kuzagenda tukidumbura mu nyanja ya societe civile, amashyaka, abakorera ku giti cyabo, ibitekerezo mwese mukarwamo
nkise muraruhama byinshi nicyo twavuze twebwe nge ntago cyoko ntago nge bigeze bashaka kunduhamisha wenda namahirwe ariko nabo ikubwira uko ntekereza nabandi dufatanyije mu itangazamakuru ryigenga ni kibazo gikomeye cyane nyine muri ibyo bintu ntago bagutumiye nawe oya nabambeshye rwose abadukurikira mukuri kukuri nabivuze inshuro nyinshi kugeza na nubu ndakigenga niyo bantumira najyayo nk'umuntu wigenga kandi nkababwiza inani na rimwe ariko ubanza iyo mpamvu babitinye n'ubu bakitinye bagutinye ko babwiza kamiro akaminura muhi akaminura muhi nibyo ni yindi mvugo ni yindi nge ntago ndwana ndwanisha cyo kuri bitekerezo nababwiza inani na rimwe reka tuyifate gutyo amugari none rero Jean Paul reka dusoze ikiganiro cyacu n'ukuri kukuri ndishimye yuko twaganiriye kandi ntacyo dusize inyuma niba nababandi bavuga yuko ngo nagukingiye ikibaba ndakeka yuko noneho ntagukingiye ikibaba niba hari n'ibindi bumva nakingiye ikibaba bazabitunge agatoki nabifuza yuko nabahuza mukaba mwajya impaka nge nkunda burya demokarasi demokrasi ni ukuvuga ni ukungurana ibitekerezo nyine abaturage bagahura bagaharira wa mugani w'abarundi mwakavuga ati ibingibi urimo gutekinika ibingibi urabeshya izo ngamba zawe wazigeraho gute udafite ikingiki gutya na gutya dore ibingibi uvuze koko nibyo ariko wongeyemo kiriya byagenda ni izo mpaka dushaka niyo deba dushaka kuri iki kiganiro no kuri kukuri ndagira ngo noneho ngo uyu mwanya wa muri uyu mwaka w'2021 ni wowe rwose navuga yuko tuganiriye ufite ibitekerezo bicyaye bikomeye by'ishyaka abandi twaganiriye undi twaganiriye n'ibyerekeranye n'ubuhamya bw'umwana wa Paul Rusesabagina ariko nkawe tuganiriye none ku byerekeranye n'ukuri kukuri iki ntiwabwira abagenzi bawe b'abanyapolitike ni kihe muri uyu mwaka w'2021 hanyuma icyo bategerejeho icyo utegereje ku itangazamakuru ari iryigenga iyo mvuze iryigenga ari ryo mu Rwanda n'iryo mu mahanga ari n'iryo tangazamakuru nge nita communication ntabwo ari igiti itangazamakuru ry'aya mashyaka ryanyu buri muntu ashinga ishyaka agahita ashyiraho radio agashyiraho Twitter n'ibindi byose ariko ugasanga nyine aravuga mu nyungu z'ishyaka rye ntago yajya kwikubita ikiboko kandi hari abakimukubita we birumvikana ni nayo mpamvu nyine mpereye kuri icyo uvuze ni nayo mpamvu habaho amaradiyo yigenga nk'aya yanyu nk'aho uvuga uti nge sinzajya no mu ishyaka birumvikana ubundi ziriya radiyo ni radiyo za propagande niba ari radiyo y'ishyaka ni radiyo ya propagande itangaza ntabwo yajya ndehoro y'ibyo ishyaka ihagarariye rivuga cyangwa ngo ijye kwisenya niyibonye hari intege nke irabyirengagiza kugira ngo nyine itisenya mu gihe irimo kwiyubaka ibyo nibyo rero ni nayo mpamvu ngewe nemera nk'iyi radiyo yawe n'izindi radiyo zigenga zitabogamiye ku mashyaka yariyo yose kuko nizo zitangaza ibintu uko biri kandi bakabaza nta gukingira ikibaba nubwo bagushinja ngo wankinye ikibaba nyamara ahubwo ngiye ku rundi ruhande nge nanjye natashye niciraguraho ariko sise Imana biriya bibazo bye rwose nzabikizwa n'iki numva baba banakurenganya ntaho wankingiye ikibaba ntaho nge nabonye ahubwo nanjye natashye umwuka wenda kunshiramo kubera ibisobanuro so reka rero reka utazavuga yuko mvanamo abantu umwuka komeza umwuka atari uyu nguyu duhumeka ni uyu mwuka wo kuvuga energy rero ikintu navuga ku banyapolitiki warumbaje uti ni ubuhe butumwa waha bagenzi bawe b'abanyapolitike ikintu cya mbere nuko nkuko nabivuze uyu mwaka w'2021 ni umwaka w'icyizere ku banyarwanda ko bakeneye impinduka mu gihugu kubera ko ibintu birimo kubera mu gihugu biraduha icyizere ko
bitandukanye n'indi myaka yagiye iba. Ubu rero niho abanyapolitike dukwiriye guprofita, uko nabivuga, kugira ngo noneho twereke abanyarwanda ko dushaka kubakorera, twereke na FPR iri ku butegetsi ko abanyarwanda bayirambiwe, ko noneho dushobora kuba hari impinduka dushobora kuba twazana mu gihugu. Ibyo rero abanyapolitike yose abigize intego, ibyo bikajyana no gukorera hamwe, noneho no kwirinda urwikekwe no kwirinda amacakubiri, numva byadufasha cyane kandi biganafasha abanyarwanda kugera ku mpinduka bashaka. Ku banyamakuru rero, abanyamakuru ho navuga yuko kugeza njyewe kuri uyu munsi usibye wenda tabe n'umuntu avuga ngo nindashima, ariko njyewe ndabashima nkurikije akazi keza bakora gakomeye ko gukomeza kwamagana, gukomeza kuvuga uko bashoboye abari hanze, kuvuga uko bashoboye ibibi bura butegetsi bukora, numva rwose bakora akazi uko babishoboye bitewe n'indi mirimo, kubera ko nzi ubuzima babayemo muri iki gihugu, muri ibi bihugu bari. Ariko mu gihugu imbere haracyari inzira ndende. Ngira ngo wumvise ibyo abaturage bashyira abanyamakuru, kabone n'abariya bavuga ko ngo bagiye kubonana ngo na perezida kugira ngo bamugezeho ibitekerezo, wumvise ko abaturage babashinja ko bagerayo bakibariza ngo aho umuhanda utanyuze, ibibazo nyabyo abaturage bafite ntibabivuge, ntibabarize abaturage ba Kangondo, ntibabarize abaturage bari muri lockdown, ntibabarize abaturage batafite akazi, ntibabarize abaturage bicwa n'inzara barandurirwa imyaka, ibyo byose bakabyirengagiza bakibariza ibindi bibazo biri hejuru. Bakwiye rero nabo gufungura amaso bakabaza ibibazo by'abanyarwanda, ni mu gihe kandi mu gihe n'inteko nayo ubwayo idakora akazi kayo, n'abandi bategetsi, abanyamakuru nabo urumva bagendera muri icyo kintu cy'ubwoba cyo gutinya. Nibatinyuke rero, hari abo tumaze iminsi tubona, wenda ntagiye kuvuga amazina n'iki, hari abo tumaze iminsi tubona mu Rwanda barimo gukora kandi barimo gukora akazi kabo neza, ku buryo baramutse bafatanyije n'abandi bakabigiraho, ari abo bagera ibukuru, ari abo batumirwa mu biganiro abandi bahejwemo, bakabaza ibibazo nyabyo kandi bagaharanira ko ibyo bibazo bibona ibisubizo, bakongera guhura n'umutegetsi runaka bakamubaza bati bimwe wavuze ntiwabikoze, ntekereza neza yuko igihugu cyacu cyabyukira. Ikindi abo mu gihugu bakwiye gukora ni ukudatinya abanyapolitike turi hanze y'igihugu. Ubona yuko igihugu gisa n'igifunze ku byerekeranye n'itangazamakuru rituruka hanze ku banyapolitike bari hanze y'igihugu, ukabona abantu barakuvuze dufite droit de réponse kugira ngo dusubize, wakwandikira umunyamakuru umubwira utari kugeneye yuko nanjye subiza, kuko mwaratuvuze, mwavuze guverinoma yacu, mwavuze ishyaka ryacu, ngo ariko ngo ubungubu ngo ntabwo birashoboka ngo tuzongere. Ibyo bakwiriye kubirenga bagakorana inkuru natwe, bagakorana inkuru n'abapolitisi bari hanze, kugira ngo ijambo ryacu ryinjire mu gihugu, kuko buryo ubaye umunyamakuru uba ntabwo ujonjora ijwi, nta n'ubujonjora ibitekerezo abaturage ubu uhagarariye, ubu ugiye kugeza amakuru nibo bajonjora, nta n'ubwo ari nawe ushinzwe kureba ngo ni umunyacyaha, yibu n'izindi nzego mpuzamahanga za Interpol nizo zibishinzwe. Abanyamakuru rero twabakangurira gufungura, natwe bakadufungurira, kugira ngo tugeze amakuru yacu ku banyarwanda bari mu gihugu imbere. Kumva ari iyo message natanga Bwana Semana, ariko sinarangiza. Njyewe ntagushimiye rwose, ntagushimiye umwanya wawe ufata taboro, nkagushimira n'uburyo uyobora ikiganiro, kuko uba wumva ari uguhererekanya ibitekerezo, ntabwo ari bya bindi byo kuvuga ngo ufite iki ngo tusohorere tubwire ko abanyarwanda basigaye baragize abanyapolitike nka navuga ngo iki, babagereranya nkaho babagize nk'indaya. Urabona indaya nshyashyije muri karitsiye, abantu barayiyoboka, bajya kuri iyo ndaya barayiyoboka, ariko iyo bamaze kuyimenyera barayita ngo iriya ni yayindi, iriya ni yayindi. Natwe rero bashaka kutugira gutya, tuze tuvuge, uvuga kari murona, uvuge ibintu byose, nurangiza wajya ujya kuvuga ngo iriya bakwite sagihobe, bakwinguriya ni wa wundi. Ntabwo abanyarwanda bakwiye kudufata muri urwo buryo, bakwiye kumva ibitekerezo byacu nabo bakagira feedback ibavaho,
nkuko tuba tuganira ukavuga kuti ariko nange mbibona gutya njye nkurikira n'ikiganiro cyawe ku byumva byumva ute ni ibiganiro ubona hariho exchange ibyo rero nibyo biganiro abanyarwanda bakeneye atari ukuza ngo umuntu avome mu ndi abantu bagerero naho basinzi nagushimira rero uburyo uyobora ikiganiro n'uburyo wafashe umurongo mwiza kandi jyewe ndi uve igihe cyose umuntu wari wese nkuko wabisabye wakwifuza ko twaganira kuri sije iyo ariyo yose irebana cyane cyane n'impinduramatwara mu gihugu cyacu njyewe rwose nzaza yaba ninjoro yaba ari no kumanywa ndumva nagushimira cyane urakoze Jean Paul Ntagara ni ikiganiro ukuri kukuri ntago bisanzwe yuko bamwe mu batumirwa banjye bemera yuko umunsi cyangwa nijoro wabashaka yuko baganira kuko abenshi bayivuga kuri rurimi ariko bagatinya bakiyererutsa n'ukuri kukuri nyine mfite abantu benshi bagiye babivuga ariko nashaka kubahuza n'abandi bakanga njyewe rero muri iki kiganiro nizere yuko muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe kizaba ikiganiro cyiza kandi cyo kwagura amarembo cyo kuganira kujya impaka atari za zindi zanga turwane ariko nibyo byubaka demokarasi umuntu rero wo kugira ngo agende avugire mu matamatama yaba mvuga nabi njye uyobora ikiganiro naze rwose afite umwanya ambwira ati hariya hari abajya bambwira ngo ntanga ibitekerezo byanjye ngo nagombye kuyihisha inyuma ya mikoro nababwiye yuko ntibishoboka nongeye mbibabwire ndi umunyarwanda ntago njyewe nkorera Voix d'Amérique cyangwa BBC cyangwa Radio Rwanda cyangwa Televiziyo y'u Rwanda njyewe ndi umunyarwanda ushaka gutanga n'umuganda we nk'umunyamakuru kandi nkawutanga atari ukwiharira umurongo nkazana n'abandi bakanyumvisha yuko ibyo mvuga bipfuye amaso hanyuma nanjye nkabumvisha yuko wenda ibyo bavuga bifite agaciro cyangwa ngiye kubyihwezaho wa mugani w'umurundi nuko nguko demokarasi yubakwa ndagushimiye rero nabo watunze agatoki nyine uvuga uti cyane cyane reka mvuge wo muri RNC bavuga wenda bahwihwisa nyine nk'uko wabimbwiye wabivuze muri iki kiganiro yuko cyane cyane kuri ibyo by'amafaranga bakavuga bati y'iby'amafaranga yagize gute arayagundiriye nibaze muganire niba hari ibyo badashobora kuba batunganya mu gikari imbere yanyu ngo mubyumvikaneho baze noneho tubijyeho impaka bagaragarize abanyarwanda n'amahanga yuko Jean Paul Ntagara ari umuhemu ariko be kubivuga mu matamatama cyangwa guharabika umuntu niba byarabaye bibe ku mugaragaro Jean Paul Ntagara abura ibimenyetso cyangwa bibone hanyuma noneho niba binagenze neza bigarure umubano nuko nguko tugomba kuzana ubumuntu no muri politike ndagushimiye kandi shimiye n'abakunzi b'ikiganiro uko mbyumva byumvute 2021 izatubere umwaka wo kwiyungura mu bumuntu n'ubusabane no koroherana no kumva undi koroherana ntago bivuze yuko ugomba kureka abandi ukurusha ijwi uzi kuvuga cyane akavuga oya koroherana bishatse kuvuga yuko mwajya impaka hanyuma noneho hakabamo arbitre hakabamo umuntu waca urubanza araramye ndagushimiye rero naho ubutaha n'ukuri kukuri mwaganiraga urakoze cyane nanjye ndagushimiye birakunda cyane ko hariya hinduka hano icyo usabwa ni kimwe
magara ye nawe nyuma buryo igihango kiramusama ubutwari n'icyubahiro gikwiye umuntu ahabwa kubw'ibikorwa by'indashyikirwa akora